Gumana n'ijambo igitabo cya 14. Ijambo twese tugomba kumenya. Luego en los días finales. Nuko hanyuma mu bihe by'iherezo. Icyo nicyo gihe ubwo ubwira bwose bwo mu gitabo cy'Ibyahishuwe Yohana butigeze kumenyekana mu bihe byatambutse bwari bwose buri mu buryo bw'ingero. Ni muri iki gihe cy'iherezo niho bimenyekana mu ruhame kugira ngo bose bafite ugutwi ko kumva ijwi ry'Imana bumve ijambo ry'umwami. Iyo niyo mpamvu mu Byahishuwe 22 ku murongo wa 10 havuga arambwira ati amagambo kandi arambwira ati amagambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo ntuyazigame ngo uyagire ubwiru kuko igihe kiri bugufi. Amagambo yo muri iki gitabo cy'Ibyahishuwe Yohana ntabwo agomba guhishwa muri iki gihe cy'iherezo. Ni ijambo n'amagambo agomba kumenyekana. Ijambo ry'ubuhanuzi bw'iki gitabo agomba kumenywa n'abantu bose. N'amagambo yo kumenywa. Ni igitabo kirimo ihirwe rikomeye mu kumva amagambo y'iki gitabo. Kuko hariho ihirwe rikomeye cyane, umugisha ukomeye cyane kubumva bakitondera ijambo ry'ubuhanuzi bw'iki gitabo. Kandi hariho n'umuvumo ukomeye cyane ku bantu bagabanya cyangwa bakongera ijambo ku ijambo ry'ubuhanuzi bw'iki gitabo. Abazongera, umwami yaravuze ati bazongererwa ibyago byinshi byanditswe muri iki gitabo. Naho ugabanya, haravuga ngo nihagire ugabanya ku magambo y'iki gitabo Imana izamukumugabane w'umurwa wera. Kandi nihagire umuntu ukura ku magambo y'iki gitabo cy'ubuhanuzi Imana izamukura ku mugabane wa cya giti cy'ubugingo no ku rwa rurembo rwera byanditswe muri iki gitabo. Aya ni amagambo y'ingirakamaro cyane, afite agaciro cyane mu buryo uyagabanya azahabwa umuvumo izina rye rizakurwa mu gitabo cy'ubugingo no ku murwa wera ndetse no ku migisha yose ivugwa muri iki gitabo. Ni ukuvuga ngo azatakaza uburenganzira n'ihirwe ku bugingo bw'iteka, aho yakagombye kugira uruhare mu migisha yose y'iteka y'Imana. Iki ni igitabo cy'ingenzi cyane mu buryo namwe mwabona kukongera cyangwa se kugabanya ku magambo y'iki gitabo. Ibyo bizana umuvumo, ibihano biturutse ku Mana kuri uwo muntu, ibihano bikomeye cyane mu buryo yatakaza uburenganzira ku bugingo bw'iteka. Ariko kandi kubumva ijambo ry'ubuhanuzi buri muri iki gitabo harimo amahirwe akomeye cyane atabashwa kuvugwa na mu magambo asanzwe, kuko abumva amagambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo noneho bazahabwa uburenganzira ku migisha yose yivugwa muri iki gitabo. Kandi uwo muntu rero azagira uruhare ryo kubaho iteka ryose n'imigisha yose y'iteka yanditse muri iki gitabo. Niyo mpamvu ijambo ryo mu buhanuzi bw'iki gitabo n'amagambo twese tugomba kumenya, kuko n'amagambo mu kuyemera
uzaburimo wakira imigisha ikomeye y'Imana kandi uzaba urimo wakira ibintu byose ibiremwa abantu bose bifuje iteka ryose ariko wowe nutamenya amagambo ari mu buhanuzi bw'iki gitabo ntabwo ushobora kugira ihirwe kuko ni gute uzizera ukitondera ukakira ikintu ndetse wowe utanawumva utanazi ibyo ntibishoboka rero wowe ntiwavuga uti ngo wizeye ijambo keretse gusa mbere ubanje ukaryumva kuko mu gihe wowe uryumvise ubwo nibwo rero wowe ugaragara kuri umwizera w'iryo jambo wumvise cyangwa se ukagara ko uri umutizera kuri iryo jambo wamaze kumva hariho abantu benshi bavuga bati ndizera ijambo ry'Imana ryose ariko wowe wumva ijambo ry'Imana ubwo nibwo ni wowe ugaragara kuri umwizera cyangwa se uri umutizera ku ijambo ry'Imana none se ni gute umuntu umwe yavuga ati ngo arizera ibyahishuwe Yohana atabanje mbere kumva ijambo ry'ubuhanuzi bugaragara mu gitabo cy'ibyahishuwe Yohana wavuga ute ngo urizera ibyanditswe byose utanazi nicyo bisobanuye mbere ugomba kubanza kumva ijambo ryo mu buhanuzi bw'iki gitabo nibwo uhabwa ubumenyi bw'ubusobanuro bwizo byanditswe byose mu gitabo cy'ibyahishuwe Yohana nuko hanyuma nibwo umuntu azafata umwanya ujyanye n'ibyo byose biri mu mutima we kandi biri mu mutima we ukwizera gutunganye kw'Imana kugira ngo yizere ijambo ryose ry'Imana azavuga ngo ibi nibyo nge nari ntegereje ntabwo yari ategereje ku mwami azamumenyesha izo ngero zose zigaragara mu byahishuwe Yohana kugira ngo abzakire noneho nabyumva noneho nibwo yavuga ati noneho ndasobanukiwe igitabo cy'ibyahishuwe Yohana ati noneho yego ndasobanukiwe izi ngero zose zigaragara mu gitabo cy'ibyahishuwe Yohana noneho yego ndabibonye mbere nararebaga sinsobanukirwa igitabo cy'ibyahishuwe Yohana mbere nari impumyi kuri kw'ibigaragara mu gitabo cy'ibyahishuwe Yohana kuko igihe nasomaga gusa ibyo nabonaga zari ingero ariko maze kumva ijambo ry'ubuhanuzi bw'iki gitabo ririmo rizanywe muri iki gihe cy'iherezo nibwo twahawe ubumenyi bw'ubusobanuro bw'uko guhishurwa kose kw'ibigaragara mu byahishuwe Yohana noneho yego ndabibonye ndabisobanukiwe ndanabyakiriye nakiriye guhishurirwa kwa Yesu Kristo uko yohereje biciye muri marayika we kugira ngo ahamirize ibi bintu byose ku matorero yose iki ni igihe cy'ubwiza cyane gikomeye cyane ku biremwa abantu iki ni igihe ubwo uguhishurwa kose kw'ibyahishurwe Yohana kumenyekana kuratangwa kukamenyekana nk'uko umwami Yesu Kristo yavuze uko azabimenyekanishamo kandi afite gahunda nta wundi muntu wese ura wese washakashaka ku giti cye ngashaka ubusobanuro we ubwe ngo avuga ati
natangiye kwiga cyane ntahura icyo byashakaga kuvuga. Oya, umwami Yesu Kristo afite inzira bikorwamo kugira ngo abashe kumenyekanisha ukuri kw'ibyahishuwe Yohana. Nta wundi n'umwe ugomba kwimena umutwe ngo yige kugira ngo atahure ukuri. Nta n'umwe ugomba kujya muri za kaminuza cyangwa se ahandi hantu hose bigira ngo aje kwiga atahure ubusobanuro bwo uguhishurirwa ku byahishuwe Yohana, kuko umwami yaravuze ati ngo afite inzira we yateganyije azamenyekanisha mu ijambo ry'ubuhanuzi bw'iki gitabo. Ntabwo bazaba ari benshi, ahubwo n'umwe gusa, ni marayika w'umwami amwohereje afite guhishurirwa kose kw'igitabo cy'ibyahishuwe Yohana. Kandi ibyo bimara gukorwa n'umwami Yesu Kristo, nibwo noneho amatorero yose n'abapastori bose n'abakozi b'Imana bose bo mu matorero yose nibwo bazagira ihirwe rikomeye cyane ry'ubwiza ryo kumva ibyahishuwe Yohana, birimo bibwirizwa, birimo byigishwa mu buryo butunganye. Noneho abakozi b'Imana bose n'abapastori bashobora kuronka izo nyigisho, bashobora kuronka ijambo ry'ubuhanuzi bw'iki gitabo. Nuko noneho uko niko nabo bashobora kubyigisha nabo kubandi. Uyu ni umugisha ukomeye cyane wo umwami Yesu Kristo yasezeranije ku matorero yose, ku bapastori bose, ku bakozi b'Imana bose, ku biremwa abantu bose byose. Abantu bose bagira ihirwe rya mbere mu buzima kubasha kwigisha ikintu kimwe, bose bakacyigisha kimwe, cyane cyane ku masomo yose avugwa mu byahishuwe Yohana. Imana namba nta na rimwe yigeze igira inyigisho ebyiri z'ikintu kimwe kandi zose ngo zibe zitunganye. Imana igira inyigisho imwe, kandi uko no guhishurwa guturutse ku Mana, kandi uko guhishurwa guturutse ku Mana buri gihe cyose bwoherezwa ku isi bitiye muri mesaje, muri marayika, mu muhanuzi. Kuko yaravuze ati umwami, umwami Uwiteka Imana ntizigera na kimwe ikora itabanje guhishura amabanga yayo abagaragu be b'abahanuzi. Buri gihe uwo wahoze ari umurimo w'abahanuzi bo Imana iba yohereje, nk'uko amateka ya Bibiliya yose ameze, guhishura amabanga y'Imana, kwihishurira ibiremwa abantu. Kuko umwami nta na kimwe akora atabanjije guhishurira abagaragu be b'abahanuzi, kugira ngo namara kubihishurira nabo babihishurire ibiremwa abantu. Iyo niyo mpamvu Bibiliya, kuko ari ijambo ry'Imana, uko niko yaje biciye mu bantu basizwe n'umwuka w'Imana, abantu bafite ubukozi bwaturutse ku Mana kugira ngo bamenyekanishe ijambo ry'Imana. Kuko ijambo ry'Imana buri gihe riza ku bahanuzi. Iyo niyo mpamvu abahanuzi nta wabacira urubanza, kuko bo ni ijambo ry'Imana mu gihe bo bagaragaye. Iyo bagaragaye icyo Imana igomba kuvuga no gukora, Imana ibihishurira abo bahanuzi Imana ifite, kandi nabo bakabihishurira abandi bantu bose. Imana biciye mu bahanuzi, ni ku Imana ikora umurimo wayo muri icyo gihe. Iyo niyo mpamvu bo
ni ijambo ry'Imana mu gihe bo babagaragayemo kandi amabanga yose y'Imana ay'Imana izamenyekanisha muri iki gihe muri icyo gihe yamenyekanisha biciye mu bahanuzi umuhanuzi bifite muri icyo gihe mu gihe cy'iherezo noneho nibwo ijambo ry'ubuhanuzi bw'iki gitabo cy'ibyahishuwe Yohana ntabwo rigomba guhishwa ahubwo rigomba kumenyekanishwa ku bantu nuko azagira umuhanuzi wa nyuma umuhanuzi wa nyuma zaba ariwe uzarya igitabo niwe uzarya cya gitabo azagikura mu kuboko kwa Mariko uzamanutse avuye mu ijuru Mariko komeye Mariko avuye mu ijuru uwo ni umwami Yesu Kristo mu kuza kwe kwa kabiri aje afite agatabo kabumbutse mu kuboko kwe igitabo mbere cyari gifunze noneho aje agifite cyamaze kubumburwa kugira ngo akibumburire mu ijuru cyari kibumbye aragifata ayikora mu kuboko kw'ishobora byose arakibumbura amanuka ku isi mu kuza kwe kwa kabiri afite igitabo kibumbutse nuko aza umujyi umwe aza kumuhanuzi wa nyuma ageza wari noneho umuhanuzi wa nyuma yakirijwe iturutse ku mana rimubwira ngo nasabe marayiko agataba kamwake akarye nuko marayika amubwira ngo akira ukarye karakuryohera mu kanwa kawe ariko munda yawe karagusharirira nuko rero kazaba gashariye munda yawe ariko ntugire ikibazo mu kanwa kawe mu kanwa kawe kazaba karyoshye ngubuki nuko aravuga ngo icyo gitabo yarakiriye noneho umukundwa Yohana intumwa Yohana ntiyari umunyateolojiya we yarahagarariye umuhanuzi wa nyuma kuko Yohana biciye mu guhishurwa kose mu gitabo cy'ibyahishuwe Yohana mu mayerekwa yose mu gitabo cy'ibyahishuwe Yohana Yohana yarahagarariye abantu benshi batandukanye abazabaho mu mateka yose akubiye mu gitabo cy'ibyahishuwe Yohana igihe kimwe Yohana yarahagarariye itorero ry'umwami noneho muri uyu mwanya igihe yafashe igitabo agikwiye mu kuboko kwa marayika akakirya aho yarahagarariye umuhanuzi wa nyuma iyo niyo mpamvu amaze kurya icyo gitabo yarabwiwe ati noneho birakwiriye ko wongera kandi ugahanura kugira ngo ahanure agomba kuba ari umuhanuzi kugira ngo ahanure agomba kuba ari umuhanuzi urya igitabo kibumbutse kivuye mu kuboko kwa Mariko ukomeye yarabwiye ngo birakwiye ngo wongere kandi uhanure ni ukuvuga ngo yari yarigeze kandi guhanura ikindi gihe ni ngombwa ko uhanure kandi wongere kandi uhanure ubwo ni ubukozi bw'ubuhanuzi bw'umuntu umwe wigeze guhanura kandi ikindi gihe kimwe mbere iyi niyo mpamvu yabwiwe ngo birakwiriye ngo wongere kandi uhanure uwo azaba ari nde ku munsi wa nyuma uzaba uri ku isi kugira ngo arye icyo gitabo akirye nuko ahabwa itegeko ryo kongera kandi agahanura biciye mu buhanuzi bwe n'ubukozi bwe bwa gihanuzi azaba afite aho mu byahishuwe Yohana tuzamenya uwo muhanuzi uwo ari we uzafata icyo gitabo akakirya akarya icyo gitabo turabona ko yarabwiwe
birakwiriye ni ngombwa ngo wongere kandi uhanure yongere kandi ahanure bundi bushya ikibazo cyaba ari iki azahanura iki azahanurira bande reka tubirebe twitonze kugira ngo turebe uburyo ubukozi bwe buzaba bumeze n'ubuhanuzi bwe buzaba ari ubwande bureba bande arambwira ati ukwiriye kongera guhanura iby'amoko menshi uhanurira amoko menshi amahanga menshi indimi nyinshi n'abami benshi byashyizwe 10:11 uyu azahanura agomba kuba ari umuhanuzi kandi ubuhanuzi bwe buzaba bureba abantu benshi buzaba bureba abantu benshi abavuga indimi nyinshi ndetse no ku bayobozi bakomeye benshi uyu azaba afite ubukozi bwa gihanuzi kugira ngo ahanure ahanurire ubwami bw'abanyamahanga azaba afite ubukozi bwa gihanuzi kugira ngo atangaze umunsi w'umujinya wo guhora kw'Imana yacu azaba afite ubukozi bwa gihanuzi kugira ngo atangaze ibintu byose bigomba kubaho kuri ku isi azaba afite ubukozi bwa gihanuzi kugira ngo atangaze ibihano byose biturutse ku Mana bigomba kuza bikaza ku bwami bw'abanyamahanga azaba afite ubukozi bwa gihanuzi kugira ngo atangaze imigisha yose iturutse ku Mana izabije ku bana b'Imana bose niyo mpamvu we kuko azaba ari umuhanuzi azaba afite ubukozi bukomeye cyane kuruta abandi bahanuzi bose babayeho kabone n'ubwo azaba ari umuhanuzi wa nyuma ari umuhanuzi wa nyuma azaba ari we umuhanuzi bucura Benyamini mu bahanuzi ariko nitureba amateka ya Benyamini igihe yaje mu Misiri umuvandimwe Yosefu yaramumenye turabona ko Benyamini yahawe umugabane wikubye uko niko bizamera kuri be umuhanuzi bucura Benyamini azaba afite umukozi bw'inkubwe ebyiri azagira ubukozi bwikubye kabiri bw'ubukozi bwa Eliya n'ubukozi bwa Mose we bundi bushya kandi azaba ari mu murimo ari ukugaragazwa k'ubukozi bwa Eliya n'ubwa Mose kandi ibyo bigaragazwa n'ubukozi bwe ubukozi bwe mu gihe azatangira ubukozi bwe mu guhanura ahanurira ubwami bw'abanyamahanga natangira ubukozi bwe turabwiwe ngo ibyashyizwe 11 umurongo wa gatatu ugakomeza abahamya banjye babiri nzabaha guhanura abahanura iminsi 1260 bambaye ibigunira imyera ibiri abo bahamya n'ibiti bibiri by'imyerayo n'ibitireko by'amatabaza bibiri bihagarara imbere y'umwami w'isi aha turabona ubwoko bw'ubukozi uzaba wari igitabo azaba afite yarabwiye ngo kirye kuko ari ngombwa kongera kandi ugahanura ugahanurira abantu benshi indimi nyinshi n'abami benshi noneho natangira ubuhanuzi bwe ubukozi bwe bwa gihanuzi kugira ngo azane ibihano ku bihugu rero twakumva ko buzaba ari ubukozi bwa Mose na Eliya azaba ari ubukozi bw'imyera ibiri ariko mwibuke mbere yo guhanura habanza igihembwe cyo kuriya igitabo kuriya igitabo akacuza kuki
kugira ngo abashe gusobanukirwa neza ijambo ry'ubuhanuzi buri muri iki gitabo, kugira ngo abashe gusobanukirwa neza ubusobanuro bwiza bw'ibyo yariye. Wowe uriye ibyo runaka bifatika bisanzwe, wowe iyo urimo ubirya wumva uburyohe bwabyo, hanyuma ukabimira mu nda yawe, hanyuma ibyo wowe bikakuzanira ubuzima mu mubiri wawe, kuko ibyo biryo wowe wariye bihinduka mu uturemangingo tw'ibanze mu mubiri wawe, bigatanga ubuzima ku mubiri wawe, utariye wapfa, uriye ukomeza kubaho. Ariko ibyanditswe biratubwira ngo ntabwo umuntu azabeshwaho n'umugati gusa, umutsima gusa, ahubwo na buri jambo ryose risohotse mu kanwa k'Imana. Nuko rero ijambo iri igitabo kibumbutse kizanywe na marayika, kuko ari ijambo ry'Imana, ni ibiryo byo mu mwuka bizaribwa n'umuhanuzi wa nyuma, kugira ngo muri we ribe umubiri muri we, kugira ngo iri jambo ribe umubiri muri we, namara kurirya yamaze kuryuza, ijambo rizaba ryabaye umubiri mu muntu, noneho ashobora kongera guhanurira abantu benshi, ibihugu byinshi ndetse n'abami benshi, kandi ashobora kubatangariza, kubabwira ibihano bitaraba bigiye kuza kuzira ubwami bw'abanyamahanga, kandi ashobora kubatangariza ibyo bintu byose. Ashobora kubabwira ko igihe cy'abanyamahanga cyarangiye, kandi ko ari igihe cy'ubwami bw'Imana gutangira. We noneho hamwe n'iryo jambo yariye n'icyo gitabo yariye akacyuza, we rero yashobora guhanura, kuko afite ijambo, igitabo cy'ubwiru cyabumburiwe mu ijuru kandi kikazanwa ku isi. Ubu cyo gihe azaba gifite imbere muri we, azavuga ibijyanye n'ibyo azaba afite imbere muri we. Muri we hazaba harimo asohora ijambo. Imana yabwiye Mose ngo nzashyira ijambo mu kanwa kawe, nawe uzavuga ibyo ngutegetse. Niba yarashyize mu kanwa ka Mose iryo jambo, Mose rero yarariye amaze kurirya, none igihe yavuze ibijyanye n'ibyo yamaze kurya. Niyo mpamvu kandi tubona mu isezerano rya kera, Imana yabwiye umuhanuzi we, fata umuzingo, wibuke ko mbere Bibiliya yari mu buryo bw'umuzingo, ntabwo Bibiliya yari imeze nk'uko kw'igitabo dufite nonaha. Yarabwiwe ati fata uyu muzingo w'igitabo uwurye, bizaba biryoshye mu kanwa kawe, bisharire mu nda yawe. Hanyuma arabwirwa ngo hanurira inzu ya Isirayeli. Igihe cyose iyo Imana yategetse umuntu, umugabo, umuhanuzi ngo arye igitabo giturutse mu ijuru, ijambo ry'Imana, ni ukugira ngo hanyuma yaho ahanure. Uko niko rero Imana ikorana n'abahanuzi bayo. Umuhanuzi iyo asohotse agahanura atakiriye ijambo ry'Imana ngo arirye, ntiyagenda, kuko ijambo ry'Imana ni umugati wo mu mwuka agomba kurya, hanyuma akavuga, hanyuma agahanura. Asohotse agahanura atumvishe ijwi ry'Imana, azaba arimo ahanura, yihanura ibyo ashaka, nahanura ibyo ashaka we, uwo ni umuhanuzi w'ikinyoma. Ariko Imana muri iki gihe izaba ifite umuhanuzi w'ukuri, ntabwo izaba ifite abahanuzi benshi, ahubwo umuhanuzi umwe.
hariho abahanuzi benshi b'ibinyoma bahanura bavuga kuko batekereza kuko babyibwira ariko Imana yasezeranije ko izohereza umwe uzarya igitabo noneho azahabwa itegeko riturutse ku Mana kugira ngo ahanurira abantu benshi ibihugu byinshi abavuga indimi nyinshi n'abami benshi uwo niwe uzaba ufite ubukozi bwa gihanuzi kugira ngo atange ubumenyi bw'ibintu byose biri mu gitabo cy'ibyahishuwe Yohana abibwira ibihugu byose abibwira abantu bose abibwira abantu bose abibwira n'abami bose abibwira indimi zose abibwira n'amatorero yose uzaba ari umugisha ukomeye cyane kuri abo bose bazabasha kumubona ku mugihe cya nyuma kuko bo bashobora kwakira ijambo riturutse ku Mana iry'uwo yariye noneho abo bantu nabo bashobora kurirya ibyo biryo ubwabyo kandi bikaba ryohera mu kubivuga nubwo bizabasharirira munda mu gihe bavuga igisharira munda mu buhanuzi bwa Bibiliya haba havugwa ko kubera kurya ijambo ry'Imana nyuma azaza ibigeragezo gutotezwa no kurenganywa kubwo kuba wakira ijambo ry'Imana mu gihe haza ibigeragezo n'ingorane no gutotezwa no kugira ngo nuko uba wari ijambo riryoshe mu buryo bwo mu mwuka ibiryo byo mu mwuka nibyo bigera mu bugingo bw'umuntu bukanyurwa iki ni igihe ubwo Imana yavuze ngo ku isi hazaba inzara atari inzara y'umugati atari n'inyota y'amazi ahubwo inzara n'inyota byo kumva ijambo ry'Imana muri iki gihe Imana izohereza kuko yasezeranije marayika we mesaje umuhanuzi we mesaje kugira ngo azanire ibiremwa abantu ijambo ry'Imana umugati w'ubugingo bw'iteka kuko umuntu ntiyabeshwa n'umugati usanzwe gusa nahubwo na buri jambo ryose riva mu kanwa k'Imana nuko rero ibiremwa abantu bizaba bifite amahirwe yo kurya umugati w'ubugingo bw'iteka no kunywa amazi y'ubugingo bw'iteka iyo niyo mpamvu mu gice cya 22 no mu byashobo 21 twasomye neza twitonze turahasanga ikintu gikomeye cyagenewe igihe cy'imperuka ibyashobo 21 murongo wa 6 ufite inyota nzamuha ku isoko y'amazi y'ubugingo ku buntu ntabwo ari amazi asanzwe n'amazi yo mu mwuka ni ku isoko ry'amazi y'ubugingo ufite inyota azahabwa guhishurirwa guturutse ku Mana ariko kuzaba ari amazi yo mu mwuka anyura inyota y'ubugingo kuko umwami yaravuze ati hazabaho inzara n'inyota atari iby'umugati n'amazi asanzwe ahubwo inzara n'inyota byo kumva ijambo ry'Imana iyo niyo miterere y'ubugingo bwa buri muntu wese afite inzara afite n'inyota byo kumva ijambo kandi ufite inyota azahabwa amazi y'ubugingo ku buntu azahabwa ijambo ry'Imana ryagenewe kino gihe ryasezeranijwe azahabwa uguhishurirwa kwa Yesu Kristo yohereje bikiye muri marayika we kugira ngo atange ubuhamya bw'ibi bintu byose ku matorero yose ku bapastori bose no ku bantu bose mu matorero yose no ku bihugu byose no ku bantu bose no ku ndimi zose ndetse no ku bami bose n'amagambo twese tugomba kumenya ni ijambo rizana
rizanywe na message w'umwami kuko ni ijambo ry'Imana umutsima wo mu mwuka ama namazi yo mu mwuka y'ubugingo kuko ubugingo bw'abantu bufite inzara n'inyota yo kumva ijambo kuko byasezeranijwe ku ijambo ry'Imana rizumvwa kandi twarabwiwe wahirwa usoma numva usoma numva ijambo ryo muri iki gitabo n'umunyamahirwe cyane umuntu ushobora kumva agasoma amagambo yo muri iki gitabo niyo mpamvu ibizashobora 2022 havuga duhishe amagambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo tuyashyire ikimenyetso ngo yahishe ahubwo yamenyekanishe uyabwira abantu kuko ubugingo bw'abantu nicyo bukeneye nicyo butegereje na amagambo aya niyo bose bagomba kumenya ijambo twese tugomba kumenya amagambo y'ubugingo bw'iteka amagambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo cy'ibyahishuwe Yohana amagambo yo twese tugomba kumenya kuko uyamenya akayakira azaba ari umunyehirwe kuko azahabwa imigisha yose yandi ivuzwe mu gitabo cy'ibyahishuwe Yohana azinjira mu murwa wera wa Yerusalemu mu izina rishya ry'umwami ndetse n'izina rishya n'izina ry'Imana rizaba ryanditswe mu ruhanga rwabo bose bazumva ubuhanuzi bw'iri jambo buri muri iki gitabo bakabyitondera ntabwo bizandikwa izina rishya ry'umwami Yesu Kristo n'izina ry'iteka ry'Imana ngo bizandikwe mu ruhanga bishwaratugwe mu ruhanga ahubwo iyo havuzwe ko izina rizandikwa mu ruhanga ibyo bisobanuye bazahabwa uguhishurwa ku izina rishya ry'umwami Yesu Kristo n'izina ry'iteka ry'Imana iyo havugwa mu ruhanga haba harimo havugwa mu bumenyi imbere mu bwenge bwabo mu ruhanga rwabo mu bumenyi bwabo bazamenya izina ry'iteka ry'Imana ari ryo zina rishya ry'umwami Yesu Kristo icyo nicyo bisobanuye kwandika izina ry'Imana n'izina rishya ry'umwami kuri bandikaho ndetse turabona abaheburayo 144 nabyo bizaba byanditswe mu ruhanga rwabo izina ry'umwami buri umuntu wese we wumva akakira ijambo ry'ubuhanuzi bw'iki gitabo azaba arimo yakira uguhishurwa kose guturutse ku Mana kwa Yesu Kristo nuko rero ibyavuzwe byose mu gitabo cy'ibyahishuwe Yohana bizahinduka ukuri kuri we ibyo byose zerekanwe mu buryo bw'ingero azabimenya noneho azakira atyo imigisha yose ivuzwe aho ku rugero dufite isezerano mu gitabo cy'ibyahishuwe Yohana ko uzanesha azahabwa inyenyeri yaka yo mu ruturuturu ntabwo azaba afumbase mu maboko y'inyenyeri isanzwe mu rukerera ngo uzanesha bayifite habaho inyenyeri imwe gusa ntabwo yahabwa abantu bose iyo nyenyeri ubwayo ariko inyenyeri yaka mu ruturuturu igaragara mu gitondo ishushanya umwami Yesu Kristo kuko umwami Yesu Kristo aravuze ati ninjye inyenyeri
yake mrututuru. Noneho uzanesha azahabwa iki mu gihe azahabwa inyenyeri yo mu ruturuturu? Icyo azahabwa ni uguhishurirwa ko kuza kwa kabiri k'umwami, kuko azagaragara mu murimo mu kuza kwe kwa kabiri nk'inyenyeri yaka mu ruturuturu. Ubutumwa bwe buzamurikira mu bwenge mu gusobanukirwa n'ubugingo kw'ibiremwa abantu. We n'ubutumwa bwe azaba arimo atangaza ko umunsi mushya ugiye gutangira, kandi ku izuba ko naryo ritangiye kurasa, kandi ko kuza k'umwami kugereranywa n'izuba ryo gukiranuka, kugereranywa no kurasa kw'izuba. Nkuko umuhanuzi Malaki yavuze ngo abubaha izina ry'Uwiteka, izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza mu baba yaryo. Mu bukozi bwe bw'ingubwa ebyiri azazana agakiza, azazana agakiza, azazana umugisha ku bana b'Imana bose, kububaha izina ry'umwami bose. Iyo niyo mpamvu ku musozi wo guhindurwaho, igihe umwami yerekanye muri yerekwa rikomeye ukuza k'umwana w'umuntu uko bizaba bimeze mu gihe cy'iherezo, aho yahinduriwe imbere y'abigishwa be mu maso he harabagirana nk'izuba iyo ricanye cyane, kuko izuba rishushanya Kristo, rishushanya umwana w'umuntu aje mu kuza kwe kwa kabiri ku minsi ya mu munsi wa nyuma. Niyo mpamvu abubaha izina ry'umwami izuba ryo gukiranuka rizabamurikira. Ikizabamurikira ni ukuza kwa kabiri k'umwami, bo bazakubona, bazamurikirwa n'urumuri rw'umwami mu kuza kwe kwa kabiri. Bo bazamurikirwa no guhishirwa guturutse ku Mana, ariko azabazanye ku bantu bose bubaha izina ry'umwami n'ibindi byose bashaka ko bamenya bo. Uko niko byasezeranijwe ku munsi wa nyuma, uko niko yasezeranije we, kandi niko bizamera, azaba arimo abikora muri iki gihe cy'iherezo. Iyi niyo mpamvu aya magambo, amagambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo cy'ibyahishuwe Yohana, ni amagambo yo abantu bose bagomba kumenya, kuko ni amagambo y'ubugingo bw'iteka. Uyakiriye aba yakiriye ubugingo bw'iteka, aba yakiriye amazi y'ubugingo, amazi yo mu mwuka y'ubugingo bw'iteka. Ni ijambo, ubutumwa. Nuko rero umuntu wese utuyeho kuri iyi si muri iyi minsi ya nyuma afite amahirwe yo kunywa amazi y'ubugingo bw'iteka k'ubuntu. Ariko hariho icyo umuntu wese agomba gusobanukirwa, buri muntu wese agomba gusobanukirwa ko uwo muntu agomba kwita mu kunywa ayo mazi, agomba kandi kuba afite inyota, akamenya agatahura ko afite inyota. Niyo mpamvu mu byahishuwe Yohana 22 ku 17 hatubwira umwuka n'umugeni baravuga, umukwe n'umugeni baravuga ngo ngwino, kandi numva navuge ngo ngwino. Ufite inyota aze, ushaka anywe ku mazi y'ubugingo k'ubuntu. Aha mushobora gusobanukirwa ko hariho amahirwe ku bantu bose. Haravuga ngo ufite inyota aze, kandi ushaka ni atwara amazi y'ubugingo ku buntu. Nta n'umwe bazahata
kunywa amazi y'ubugingo ku buntu nta numwe bazahata ngo anywe amazi yo guhishurirwa guturutse ku mana guhishurwa amagambo yanditse muri iki gitabo cy'ubuhanuzi ushaka azayanywe ku bushake bwe kuko ushaka azayanywa kuko azasobanukirwa ijambo ry'ubuhanuzi bw'iki gitabo uko azakomeza kubwumva rero we azavuga ati ibi nibyo je nari ntegereje yarazi ko igihe kimwe azaza ubutumwa none ndabubonye kandi nzi ko ubu nibwo kandi ndimo ndabwakira ndimo ndanywa ubu butumwa ndimo ndanywa kuri aya mazi y'ubugingo bw'iteka kandi ndimo ndabikora nta umpase ndimo ndabikora kuko shaka kunywa uku guhishurirwa uko niko bimeze kuko buri muntu wese agira amahitamwe umudendezo wo guhitamo ku bushake bwe nta n'umwe ugomba guhata undi ngo yemere ijambo ry'ubuhanuzi bw'iki gitabo kuko ni ry'ubugingo bw'iteka ku muntu wese buri muntu wese agomba kuryemera akaryakira kuko ashaka kuryakira no kuryemera nuko rero tugomba gusobanukirwa kuko bimeze bityo noneho buri muntu wese agomba kumenya ijambo ry'ubuhanuzi bw'iki gitabo kugira ngo ku bushake bwe yemere ijambo ry'ubuhanuzi bw'iki gitabo kandi ayanywe aya mazi yo mu mwuka kugira ngo ahaze inyota yo mu mwuka abantu bose bagize inyota yo mu mwuka yo kumenya ubusobanuro bwo guhishurirwa ku gitabo cy'ibyahishuwe Yohana iki nicyo gihe cyo kumenya cyo kubimenya iki ni gihe cyo kunywa amazi yo mu mwuka amazi yo guhishurirwa Yesu Kristo iki nicyo gihe ubwo twese twari tugitegereje kandi ari amagambo ayo abantu bose bagomba kumenya ijambo ry'ubuhanuzi bw'iki gitabo kibyahishuweho na n'amagambo yo abantu bose bagomba kumenya abantu bagomba kuyamenya kugira ngo babashe kunywa kuri aya mazi yo mu mwuka y'ubugingo bw'iteka ubutumire amahirwe arahari ku bantu bose bafite inyota kugira ngo abafite inyota bose yo kumenya ubusobanuro bw'ibyahishuweho na ufite inyota wese yo kunywa ijambo ry'Imana ry'iki gihe iyo niyo mpamvu rero aya magambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo ni amahanuzi ni ijambo ryo abantu bose bagomba kumenya twamaze kubona amagambo yo abantu bose bagomba kumenya ni amagambo ari mu buhanuzi bw'igitabo cy'ibyahishuwe Yohana uguhishurirwa kw'igitabo cy'ibyahishuwe Yohana nuko rero nimwakirira ijambo nimunywe aya mazi nimunywe aya magambo kugira ngo mugire ubugingo bw'iteka amagambo yo abantu bose bagomba kumenya Imana ibahe umugisha Imana ibarinde kandi Imana ibafashe kugira ngo mwese buri gihe mujye munywa iri jambo ririmo rimenyekanishwa kuko ni amagambo abantu bose bagomba kumenya kandi amagambo namenywa noneho nibwo umuntu yayakira umugisha wo kwambaza izina ry'Imana gumana n'ijambo igitabo cya 14
Ahora, noneho vean cómo murumva cuando Moisés quiso uburyo Mose yashatse kumenya el nombre de Dios izina ry'Imana el nombre del ángel izina rya marayika de Jehová wa Yehova el mismo Dios en su cuerpo ariyo Imana ubwayo mu mubiri wayo wa Teofania Dios Imana reveló ahí imuhishuriraho Mose ese nombre iryo zina y kandi le dio cuatro letras que son la Y, o sea, inguombajwi enye inyuguti enye ariyo i y'abagiriki ya naha nawa naha iyo ni zina imana haye Mose nk'izina ryayo ry'Imana mu gitabo el Éxodo cyo kuva capítulo 23 23 versos murongo y versos 20 en adelante makunyabirwa komeza también se nos habla del nombre de Dios aho no haratubwira ku izina ry'Imana haravuga ati capítulo 23 verso 20 al 23 makunyabirwa 23 dore ndatuma marayika imbere yawe akurindire mu nzira akujyane aho nakwiteguriye guardate delante de él mu mwitondeho no le seas rebelde mumvire ntimukamugomere kuko ari mi nombre está atazababarira ibicumuro byanyu kuko izina ryanjye riri muri ariko no mumvire by'ukuri ugakora ibyo azavuga byose nanjye nzaba umwanzi w'abanzi bawe n'umubisha w'abasha wawe kuko marayika waje aza kujya imbere akujyane mu Bamori mu Baheti n'Abaferezi n'Abahivi n'Abanyakanani n'Abayebusi maze nkabarimbura noneho izina ry'iteka ry'Imana Imana ivuze ko riri he muri marayika we muri marayika wa Yehova ariwe wiyeretse Mose n'Imana ubwayo mu mubiri we umeze nk'uwo wa marayika wa Teofania no kuvuga ngo izina ry'iteka ry'Imana ryashyizwe mu mubiri wa Teofania w'Imana iyo niyo mpamvu rero yihishuriye Mose nka ndiho o sea como no kuvuga ngo je h ya ha we he i kandi luego a través nyuma de toda la biblia muri bibilia yose encontramos que dios ha turabona ko imana yavuze izina ryayo dice que colocará ivuga ko izina ryayo rizashirwa ahantu Imana izatoranya izitoranyiriza ngo ihature aho izashyira izina ryayo izina ry'Imana hagati mu Baheburayo ryabaga mu rusengero mu mwanya w'aherahera cyane habaga marayika wa Yehova marayika w'isezerano akigaragariza ku ntebe y'ihungiriro mu mucyo mu nkingi y'umuriro ya Shekina aho hari izina ry'Imana kuki kuko aho hari marayika w'isezerano marayika wa Yehova kandi muri marayika uwo hari mu izina ry'iteka ry'Imana noneho nimuve namwe igihe Yakobo yakiranye na marayika mu gitabo cy'itangiriro 32 versos 24 en adelante dice murongo 24 gakomeza iluchó con él un varón hasta que rayaba el alba y cuando el varón vio que no Yakobo asigarayo wenyine haza umugabo aramukiranya bageza ku museke abonye yuko atamutsinza akora ku mutsi wo kunyonga yitako ry'umutsi wo kunyonga yitako rya Yakobo urareguka bagikirana uwo mugabo aramubwira ati ndekura ku museke utambitse aram musubiza ati sinkurekura utampaye umugisha wabonye umugisha w'Imanuri uri kandi uzanywe na marayika wa Yehova niyo mpamvu Yakobo yashaka ko marayika amuha umugisha kuko azi ko uyu marayika ubwe n'Imana ubwayo iri mu mubiri umeze nk'uwo ba marayika yigaragaza ameze nk'umugabo mu kindi kirere umuntu wo mu yindi dimansiyo ni ukuvuga ngo ni umubiri umeze nk'uwo ba marayika wo muri dimansiyo ya gatandatu umugabo aramubwira ati witwa nde aramusubiza ati nitwa Yakobo umugabo aramubwira ati ntabwo uzitwa Yakobo ukundi kuko wakiranije n'Imana n'abantu ukanesha Yakobo aramubwira ati ndakwinginze mbwira izina ryawe aramusubiza ati ni iki gitumye umbaza izina ryanjye amuherayo umugisha
Aha, urabona ko atashatse guhishurira Yakobo izina rye. Rero turumva uburyo ki marayika wa Yehova uyu mugabo umuntu muri dimensiyo ya gatandatu nubwo Imana umuremyi w'isi n'ijuru iri ituye muri we. Noneho kuko Imana yari iri imbere muri uwo mubiri umeze nk'uwo wa marayika wo muri dimensiyo ya gatandatu yitwa marayika wa Yehova, aho niho hari Imana yashyizemo izina ryayo ry'iteka. Kandi guhishurirwa ku izina ry'iteka ry'Imana riri muri marayika wa Yehova, kandi kubera uko guhishurirwa ku izina ry'iteka ry'Imana, uko guhishurirwa ni kumenyekana n'ibiremwa abantu. Kuko marayika avuze ko azaza hagati mu biremwa abantu. Muri Malaki igice cya gatatu dufitemo isezerano ryo kuza kuri marayika. Dore ndatuma intumwa izambariza inzira. Uyu ni Yohana Umubatiza uje ategura ukuza kwa mbere kwa Kristo. Dore nzatuma integuza yanjye izambaziza intunganyiriza inzira. Umwami mushaka azaduka mu rusengero rwe, kandi intumwa y'isezerano mwishima. Dore iraje, ni ku Uwiteka avuga. Ninduje marayika wa Yehova ari we ufite mu izina ry'iteka ry'Imana. Maraki gatatu rimwe, n'Imana ubwayo mu mubiri umeze nk'uwa marayika wo muri dimansiyo ya gatandatu. Ni umubiri umeze nk'uyu wacu ariko mu yindi dimansiyo. Muri uwo mubiri umeze nk'uwa ba marayika ba Teofania ni ko Imana yaremye inivere yose. Ibyaremwe byose byaremwe bigaragazwa n'Imana iri muri uwo mubiri umeze nk'uwa ba marayika. Urumva ko aho hariho izina ry'iteka ry'Imana. Noneho iyo niyo yanshinga ya verbe, jambo wari kumwe n'Imana kandi Imana ari kumwe n'Imana. Mbere na mbere hariho yanshinga ari kumwe n'Imana kandi Imana yari Imana. Ibyaremwe byose byaremwe nayo, nta na kimwe cyaremwe kitaremwe nawe. Yohana Mutagatifu igice cya mbere umurongo wa mbere ukwezi kwa kane, muri we harimo ubugingo kandi uwo mucyo wari ubugingo. Ubwo bugingo wari umucyo w'abantu. Murumva noneho Imana yacu icyo ari cyo. Imana ni iki? Yanshinga ya verbe, marayika w'isezerano, marayika wa Yehova ari we mukundwa wacu umwami Yesu Kristo. Ni we marayika w'isezerano, marayika wa Yehova uw'izina ry'iteka ry'Imana riri muri we, ari we wabaye umubiri atura hagati y'Abaheburayo kandi atura n'Abaheburayo atura nabo. Kandi iyo niyo mpamvu dufite izina rya Yesu mu Giheburayo ni Yoshua. Iryo zina inyuguti ibanza ni ya mu Giheburayo. Murumva noneho muri rya zina Imana yahaye Mose aho hariho inyuguti ya ya na ha. Mu Giheburayo el nombre Jesús en hebreo Yesu mu Giheburayo ni Yoshua. Harimo inyuguti ya ya ni ya ha nayo. Noneho la venida del Señor, la venida del ángel, ukuza kumwami, ukuza kwa marayika w'isezerano gufite ibihembwe bibiri cyangwa harimo ibice bibiri. Mu kuza kwe kwa mbere yagaragaje inyuguti ya ya, kuko na ya izina rya Yesu ritangira na ya mu Giheburayo ariyo Yoshua. Noneho ni ngombwa ko kuza kwa yanshinga marayika w'isezerano mu gihe cy'iherezo mu mugabane wa kabiri kuza k'umwami byari igihe hazamenyekana ibitaramenye nyekanishijwe ku nteguzo yo kuza kwa kabiri kwa Kristo. Ubwo umwami wacu azaza aje kumugeni we ku isi, azaza ku ifarashi yera nk'urubu, kandi azaba ari Emmanuel mu mwuzura ijambo ry'Imana ryabaye umubiri mu muntu. Umwami wacu nagaragara ari mu mubiri, arimo ayigaragaza mu mubiri w'umuntu mu mugabo. Noneho ubwo aho niho tuzamenyera, tuzahabwa ubumenyi bw'ikimenyetso cya karindwi. Ni ukuvuga ngo ubwire ubwo kuza kwe, ukuza
kwa marayika w'isezerano marayika wa Yehova ariwe Yesu Kristo mu biri wa Teofania aje yambaye umubiri wa kimuntu ku munsi wa nyuma ubwe azatanga ubumenyi bwo guhishurirwa azatanga ubumenyi bwo guhishurwa ko kuza kwe mu mubiri w'umuntu ku munsi wa nyuma muri marayika we message ubwo nubwiru oui iki kimenyetso cya karindwi noneho vean nimuze haravuga vamos a ver lo que deben hacer es continuar sirviendo a Dios porque icyo twakora gusa dukomeze dukorera Imana icyo kintu cyari ubwiru ukomeye cyane mu buryo atemereye Yohana ko abyandika nkubazara kubise dusezeranijwe ko zizahishurwa ariko kugeza ubu mu gihe cyabura nta muntu izigeze hahishurirwa ubwo bwiru ntibwigeze buhishurirwa kuko mwene data Branham si wari kuzakora ubwo bukozi ahubwo ni marayika w'isezerano marayika wa Yehova ari mu mubiri wa kimuntu ku munsi wa nyuma mu gisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka muri marayika wa mesaje biciye muri marayika wa mesaje nibwo bazahabwa ubwo hishurirwa noneho mu kuza kwe kwa kabiri para su mensaje kuzahishurwa uburengerazuba mu gisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka y'ubutumwa bwe bwo kuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intara umuryango wa Yuda bizaba bikomotse uburengerazuba bigana iburasirazuba ubwo ni ubutumwa bwo kuza kwe kwa kabiri ni ukuvuga ngo kuza kwe kwa kabiri kugomba guhishurirwa uburengerazuba aho niho ubwishurwa kuzakomeza kugera iburasirazuba ku munsi wa nyuma agatanga ubumenyi icyubahiro kumenya uwiteka kiza abantu bazakimenya kuko amazi asendera mu nyanja kuza kwe kwa kabiri kubwo kuza kwe k'ubumenyi bwo kuza kwe kwa kabiri sizuzura ubumenyi ubumenyi bwa kumenya gahunda ye mu kuza kwe kwa kabiri mu murimo wo kwisubiza ibye ubwo nibwo imigisha y'Imana izasukwa ku bantu bose abo bafite amazina yabo mu gitabo cy'ubugingo mu gitabo cy'Imana aha komeje havuga hati hati dice estaba a la izquierda y él sería el mensaje kandi último ángel uyanda erandi bumoso azaba rutuma bwa marayika wa nyuma mukuza kwe kuza kwa marayika es también el mensaje n'ubutumwa del último ángel bwa marayika wa nyuma bwa marayika warutandukanye nabandi kandi ubutumwa bw'uyu marayika wa nyuma marayika rutandukanye n'abandi ni ubutumwa bwo kuza kwa kabiri kwa Kristo kandi ubutumwa bwo kuza kwa kabiri kwa Kristo ni ubutumwa bwo kuza kw'uyu marayika warutandukanye n'abandi arambwira ati uwo yarandi bumoso ni ubutumwa bwa marayika ubundi yari ameze nk'abandi yari afite umutwe matumbira kandi amababa ye akomeye anasongo yatyaye anaguruka noneho icyo ni ikimenyetso cya karindwi ikimenyetso cya karindwi ni iki ni marayika wari utandukanye n'abandi uzabuje noneho aha mu gicu yaragaragaye mu kirere agomba kugaragara ku isi mu mubiri w'umuntu ku munsi wa nyuma ukuza kwa marayika wari utandukanye n'abandi uko ni ukuza kuhetswe n'ifarashi yari mu byacumi n'icyenda uko ni ukuza ku mwami aje ku munsi wa nyuma ni ukuvuga ngo ni ukuza ku ijambo ryabaye umubiri mu muntu icyo ni cyo kimenyetso cya karindwi ikimenyetso cya karindwi ni iki ni wa mumarayika utarusa n'abandi aje ku munsi wa nyuma yigaragariza ku isi mu mubiri w'umuntu muri marayika we mesaje ariko marayika we mesaje ntabwo ari umwami Yesu Kristo ahubwo muri we Yesu Kristo marayika w'isezerano azaba yigaragarizamo marayika wa Yehova yanshinga ijambo ryabaye umubiri ku munsi wa nyuma kandi ijambo ryabaye umubiri ku munsi wa nyuma azaba afite izina rishya iryo ni izina ry'iteka ry'Imana noneho ikimenyetso cya karindwi kiza gite kije nk'uko Yohana umubatiza yaje Yohana yaje afite gusigwa n'imbaraga za Eliya noneho ku munsi wa nyuma haje ubukozi bwa Eliya mu nshuro ya gatanu kandi
mumubiri wa kimuntu kandi ukozi bwa mose n'ubukozi bwa mose munshura kabiri mumubiri w'umuntu ndetse akaza n'ubukozi bwa Yesu munshura kabiri mumubiri w'umuntu muri uwo mubiri w'umuntu bizarimo byigaragarizamwo ubwo n'ubukozi bw'umuntu w'umuntu ubwo n'ubukozi bwa Mose na Eliya yo mpamva shinga Yohana umubatiza kandi akabaje umwami wacu Yesu Kristo avukira mu kiraro ibetere mu Yudaya noneho Shakubona. Este misterio. Bubwiru. Y podemos ver la bendición. Kandi dushakubona umugisha uhari. La bendición que hay. Umugisha uhari. Al invocar el nombre. Mukwiyambaza. Izina ry'Imana. Kandi. Durante el reino milenial. Mungoma imyaka igihumbi. Uzajya wihesha umugisha kwisi. Aziha umugisha. Dios. Mu izina ry'Imana ya. Amen. Mu izina ry'Imana. Ya amen. Porque ahí es donde está la bendición. Kuko ngaho niho hari umugisha. Kubiremo abantu mu ngoma y'imyaka igihumbi. Kandi ryo. Niryo zina rishya rya Yesu Kristo ndetse niryo zina ry'iteka ry'Imana. Iryo niryo zina rya marayika w'isezerano marayika wa Yehova. Kuko Imana yaravuze iti. Mu gitabo cyo kuva 23 ndatuma marayika wanjye abagendera imbere kugira ngo abayobore mu nzira akugeze mu gihugu nakwiteguriye mu mwitondeho mwumve ijwi rye ntimukamugomere kuko atazababarira ibicumuro byanyu kuko izina ryanjye riri muri we noneho Así como neza nkuko el nombre de Dios está en el ángel izina ry'Imana riri byari muri marayika del pacto el marayika w'isezerano marayika wa Yehova marayika w'Imana ahora el nombre noneho izina que está en el ángel byari muri marayika wa Yehova el ni lo manifestará a través yo azagaragariza muri marayika yo kwisi muri marayika yo message así kugira ngo bityo yihishure bice muri marayika we message ku munsi wa nyuma nuko atuzan azana imigisha y'Imana ayizanira abana bose bahungu n'abakobwa b'Imana biciye mu kugaragazwa kwa marayika wa Yehova n'izina rye hazaza umugisha ku bana bose bahungu n'abakobwa b'Imana kandi uko niko kwizera guhishurwa guhesha guhindurwa no kuzamurwa kuzaza ku munsi wa nyuma en el mensaje mubutuma en las notas en el libro de notas o de citas aquí mu gitabo cy'imirongo el verso ku murongo wa 41 makumyabiri na rimwe hariho umugabane ahangaha twereka la visión de la carpa yerekwa ry'ihema dice aravuga yo no entiendo ello allá dentro ati sinasobanuka ibyari biri imbere él es siempre escritura él dijo buri gihe bibijyanye n'ibyanditswe no dijo el señor umwami ntiyabuze ati nimuje gusenga ntimukamere nk'indi ryarya zikunda ngo bazirebe mu ruhame ahubwo haranze ngo uzinjira mu cumba cyawe nuko ukinge hanyuma usenge data urahi iherereye en público azago gororera mu ese nombre que buscabas mu ruhame hadze ngo azago gororera mu ruhame uri bukaryazi na washakaga ndamuye ati yego iyo dije si él dijo aravuga ati yego aramuye ati nzahurira nawe aho ico gihe noneho ntabwo bizaba birimo bibonwa kumugaragaro murumva hasta en la visión de la carpa ndesire ko ryihema harimo n'izina burana amatarazi kandi yari mari shakisha ariryo yaribonye igihe yagize iyerekwa cyangwa se inzozi zihema ariko gukurura kwa gatatu kurimo kwigaragaza ubwo bizagira muri cyo gihembwe muri cyo gihembwe cy'ibitangaza bikomeye cyane n'ibimenyetso bizaba birimo bikorwa kuko aho ngaho hazabaho marayika wa Yehova marayika w'isezerano mwibuke ko yagurutse
inkingi y'umuriro yaragiye yaguruka ijya aha hantu kandi yari mivugana n'undi muntu nuko hanyuma yaho Nuestro hermano Branham vio todas esas maravillas siendo realizadas allí. Abo ni Y nuestro hermano Branham no estaba allí dentro, sino que estuvo como espectador viendo. Branham un día era imbere, y veía arimo yirebera yitegereza kure, y birimo biba byose. El ángel que él hablaba. Noneho mareko avuganaga nawe. Ese hombre de unos 6 pies de altura. Yari umuntu muremure cyane. Afite n'imisatsi irabure n'uruhu rwirabura. A ese lugar pequeño. Ni ora abra ko kumba gato. Hari umuntu ari mukoreramo. Ninkingi muriro yari yahagiyaho. Nayiri mikorera mu muntu umwe. Yakoraga ibitangaza byo byose. Nuko marayika. Que le acompañaba a ese hombre. Wagendanaga no mu muntu mu kindi kirere. Yinjirana nawe aho hantu. Arambwira ati. Yo te encontraré. Nza hurira nawe hanga. Atari ko ndukagira ubibwira. Kubijanye namba nibijanye nibi ibyo yabonye imbere muri ako kumba yagombye kubibanga ariko yari mashakashaka izina iryo yabonye igihe yagize iyo yerekwa gihema igihe yagize inzozi zo gukurura kwa gatatu noneho nimwumve ko hariwe Nari ndi zina ririho ryingira kamaro ngizina ry'iteka ry'Imana kuko ni ryo zina Imana yavuze ko riri muri marayika we marayika wa Yehova kandi ariwe wigaragaje mu gihe yigaragaje marayika wa Yehova mu mubiri w'umuntu imyaka 2000 yashize ryarigaragaje ahabwe izina ryaha ku isi uwo mubiri izina ryawo witwaga Yesu ku munsi wa nyuma naho Yesu yaravuze ngo afite izina risha ari ryo rizigaragaza igihe azaza kwa yanshinga marayika bisezerano aje mu mubiri w'umuntu ku munsi wa nyuma kandi aho hazabaho imigisha myinshi kuko aho hazaba hari izina ry'Imana izina ry'iteka ry'Imana ryimurigaragaza kandi risoza gahunda y'Imana yose gene ku munsi wa nyuma hagati mu itorero ry'ahanyuma ndetse no mu baheburayo nabo Yakobo yashatse kurimenya arabaza ngo ese izina rya urinde ariko Yakobo ntiyari bwirwa Yakobo muri cyo gihe ntiyari menye ariko mu gihe cy'iherezo abaheburayo bazarimenya kuko haravuga ngo bazamenya izina ryanjye kuko nje ubwanjye ubivuga nzaba mpari azaba harate azaba ari mu mubiri w'umuntu yihishemo muri marayika we messager marayika w'isezerano azaba araho ku isi ku munsi wa nyuma ariko ubwo bwiru burakomeye cyane ariko bwaravuzwe mu isezerano uhereye mu isezerano rya kera n'isezerano rishya ndetse n'izina ugusozwa kwaryo bizaba mu buryo bw'uciye bugufi cyane mu buryo abantu benshi bazasitara nimba badafite amaso yo mu mwuka kandi niba batakiriye guhishurwa guturutse mu ijuru kugira ngo babashe gusobanukirwa ubwo bwiru bwo kuza kwa marayika w'isezerano marayika wa Yehova ari ufite izina ry'iteka ry'Imana kandi akaza yigaragaza mu mubiri wa kimuntu aho azaba ariho guhishurirwa kw'izina ry'Imana ariwe uzaba uri marayika w'isezerano muri marayika w'isezerano yihishura mu itorero ku munsi wa nyuma hanyuma no kubaheburayo nabo none mu ngoma y'imyaka 1000 iryo ni ryo zina rizakoreshwa kuri abo bantu bose ibyo bazarimo bakora mu ngoma y'imyaka 1000 iryo ni izina rishya ry'umwami Yesu Kristo La revelación de ese nombre. Kandi gwishuri gwo zina. Bigomba kuba bijyanye. Nibyabwiwe Mose cyagi. No kuva ngo gwishuri gwo zina. Del ángel del pacto. Mareka bisezerano. En su venida su primera. Mukuza kwe haba mukuza kwe kwa mbere no kuza kwe kwa kabiri. Bigomba bi huye neza. Nazanyuguti
enye ingombejwi enye zahawe muhanuzi Mose. Así es que nuko rero podemos ver que es un misterio. Dushobora ko ari ubwiru ariko buzahishurwa muri iki gihe cyiherezo. Los truenos revelarían guhinda kurindwi kw'inkuba kuzahishura ubwo bwiru muko kuza ko uheswe ni farashiye mu byacu 19 afite zina umuntu atasobanukirwa. Iyo niyo mpamva arizina rishya kandi afite izina ry'icyubahiro ari umwami w'abami n'umutware utwara abatware, kuko muri iryo zina ry'iteka ndetse n'izina ry'icyubahiro umwami w'abami umutware utwara abatware iryo ryarasohoye, kuko izina ry'umwami w'abami n'umutware utwara abatware n'izina ry'iteka ry'Imana, kuko niwe mwami w'ijuru n'isi kandi rizigaragariza ku isi kugira ngo ategeke abaheburayo ndetse nategeke umubumbe w'isi yose. Ni byiza, aho niho hari umugisha ku itorero ry'umwami Yesu Kristo no kubaheburayo ku munsi wa nyuma. Ukuza kwa marayika utarumeze kimwe n'abandi, ukuza kwa marayika b'isezerano, marayika wa Yehova yihishura agaragaza izina rye, izina ry'iteka ry'Imana ndetse n'izina rishya ry'umwami Yesu Kristo. Umugisha wo kwiyambaza, wo kwambaza izina ry'Imana. Isezerano ryo ku munsi wa nyuma. Hanyuma y'isomo ryo kuza kwa mbere kwa Kristo ni umurimo we w'ubucunguzi. Irindi somo ry'ingenzi ry'ingirakamaro ku biremwa abantu bose. Dufite amasomo abiri akomeye cyane ku biremwa abantu. Ayo niyo masomo akomeye, ukuza kwa mbere kwa Kristo no ku isomo rya kabiri ni ukuza kwa kabiri kwa Kristo. Noneho iryo ni isomo ry'isezerano ryo ku munsi wa nyuma, ukuza kwa kabiri kwa Kristo, ukuza k'umwana w'umuntu azanye n'abamarayika be kugira ngo yiture umuntu wese ibijyanye n'imirimo yakoze. Niko Yesu yavuze muri Matayo 16:26, umurongo wa 27 kuri 28, kuko umwana w'umuntu azaza mu cyubahiro cyasezanye n'abamarayika be, noneho akitura umuntu wese ibihwanye n'imirimo ye. Nukuri ndababwira ko hari bamwe bahagaze ahangaha batazasogongera urupfu kugeza ubwo bazabona umwana w'umuntu aje mu bwami bwe. Nuko hanyuma afata Petero na Yakobo na Yohana muvandimwe we abazamura umusozi muremure, nuko aho abereka mwiyerekwa uko ukuza k'umwana w'umuntu kuzaba kumeze ku munsi wa nyuma. Matayo 17:17 haravuga ngo nyuma y'iminsi itandatu, iminsi itandatu ishize Yesu ajyana na Petero na Yakobo na Yohana mwene se bajyana mu mpinga z'umusozi muremure bonyine, ahindurirwa imbere yabo amaso, mu maso he harabagirana nk'izuba, imyenda ye yaka nk'umucyo. Maze Mose na Eliya barababonekera bavugana nawe. Petero abwira Yesu ati, "Mwami, ni byiza ubwo turi hano, nushaka ndakingande eshatu hano, imwe yawe indi ya Mose indi ya Eliya." Akibivuga igicu kirabakingiriza, ijwi rikivugiramo riti, "Nguyu umwana wanjye nkunda, nkamwishimira, mumwumvire." Muri iki cyanditswe dufitemo iyerekwa ryo kuza kwa kabiri kwa Kristo n'abamarayika be byerekanwa aha. Niyo mpamvu nimwitegereze uko aha akomeje havuga, bumvise ibyo abigishwa be
babyumvise bikubita hasi bumamye baratinya cyane. Yesu arabegera bakoraho arababwira ati nimuhaguruke mwitinye, bubura amaso ntibagira undi babona keretse Yesu wenyine. Bakimanuka ku musozi Yesu arabihanangiza ati ntihagira umuntu mubwira ibyo mweretswe kugeza aho umwana w'umuntu azazukira. Ibyo ni iyerekwa Imana yari mibereka, kuko Imana yari mibereka iyerekwa ibereka ukuza kwa kabiri kwa Kristo, kuza k'umwana w'umuntu azanye n'abamarayika be, ari byo bizasohora mu gihe cy'iherezo cyangwa se ku munsi wa nyuma. Mu kuza k'umwana w'umuntu ari bwo n'ubuhanuzi bukomeye cyane, ari byo byavuzwe byo ku munsi wa nyuma mu gihe cy'iherezo, byavuzwe no haba mu isezerano rya kera kimwe no mu isezerano rishya. Ubwo n'ubuhanuzi bukomeye cyane bwatanzwe mu isezerano rya kera n'isezerano rishya bwo ku munsi wa nyuma, ndetse na Yesu Kristo ubwe yavuze ahanura kukuza k'umwana w'umuntu ku munsi wa nyuma. Arabihanangiza ngo ntihagire uwo babwira, ntihagire umuntu babwira ibyo mweretse kugeza aho umwana w'umuntu azazukira. Abigishwa be baramubaza bati ni iki gituma abanditsi bavuga bati Eliya akwiriye kubanza kuza? Arabasubiza bati ni ukuri ko Eliya akwiriye kubanza kuza akagarura byose akabitunganya, ariko ndababwira yuko Eliya yaje ntibamumenya, ahubwo bamugira uko bashaka, n'umwana w'umuntu niko bazamugira. Nuko abigishwa bamenya yuko yababwiye ibya Yohana Umubatiza. Kuki? Kuko Yohana Umubatiza yari Eliya wagombaga kuza muri icyo gihe ategurira umwami inzira, ategurira Mesiya inzira. Nuko niwe muhanuzi wagombaga kuza afite imbaraga no gusigwa kwa Eliya. Ni ukuvuga ngo ubukozi bwa Eliya bwagombaga gusubira mu wundi muntu, uwo muntu yaje kuba Yohana Umubatiza. Iyo Imana yasezeranije kohereza umuhanuzi wamaze kubaho mu gihe cyatambutse, ubwo abari ubukozi bwo muri uwo muhanuzi bwongera kandi gukorwa n'umwuka wera mu wundi mugabo, mu wundi muhanuzi. Iyo niyo mpamvu Yohana Umubatiza mu buryo bugaragara ntiyari umuhanuzi Eliya. Ndetse ku bijyanye n'ubukozi bwarimo bukorwa n'umwuka wera muri we, ubwo ni ubukozi bwa Eliya bwarimo bwisubiramo mu nshuro ya gatatu. Bwa mbere hari muri Eliya w'umutsibite, mu nshuro ya kabiri bwari hagati mu Baheburayo muri Elisha mu migabane ibiri, noneho bwa gatatu umwuka wa Eliya wigaragarije muri Yohana Umubatiza ategurira inzira umwami, noneho bwa kane umwuka wa Eliya wigaragariye aha ku isi muri Revera William Branham ateguza ukuza kwa kabiri kwa Kristo. Mu nshuro ya gatanu ubwo ubu bukozi buzaba buri ku isi bwigaragaza, ni ukugaragazwa kw'imyera ibiri. Umwe muri iyo myera ibiri ni Eliya, ni ukuvuga ngo ubukozi bwa Eliya bwigaragaza kandi ku isi. Undi mwerayo ni Mose, ni ukuvuga ngo ubukozi bwa Mose na Eliya buzaba bundi bushya kandi bwigaragariza aha ku isi. Noneho ku munsi wa nyuma cyangwa se mu gihe cy'iherezo, nibwo ubukozi buzaba buri aha ku isi bugaragazwa n'umwuka wera. Noneho turareba uko ubu bukozi buzagaragara, buzigaragaza, kugira ngo bityo tumenye amasezerano yakozwe na Kristo n'Imana kwigaragaza ku munsi wa nyuma, kuko isezerano ni ukuza k'umwana w'umuntu azanye n'abamarayika be. Iryo sezerano ririmo ayandi masezerano menshi ajyanye n'umunsi wa nyuma. Noneho reka turebe Eliya azaba ari nde yigaragaza mu nshuro ya gatanu nk'umwe muri ya myerayo ibiri. Revera William Branham aratubwira mu butumwa bw'ibimenyetso birindwi muri wa mugabane w'ibibazo n'ibisubizo ku rupapuro rwa 399 mu gitabo cy'ibimenyetso birindwi ikibazo cya 11.
bamubajije bamubaza bati bati mbese Eliya uzaza kubwiriza abayuda azaba ari Eliya wa wundi wabayeho mu gihe cy'Ahabu cyangwa se azaba ari umwuka wa Eliya gusa mu wundi muntu igisubizo yabahaye ni nakomeje gutekereza ko azaba ari umugabo w'iki gihe asizwe n'uwo mwuka kuko igihe Eliya yamaze kuzamuka Elisha yahuye n'abana b'abahanuzi baramubwira bati umwuka wa Eliya ari kuri Elisha nuko Elisha yakoze kimwe kibyo Eliya yakoze ubukozi bwa Eliya aje mu nshuro ya gatanu hamwe ni umwe muri iyo myera ibiri ku munsi wa nyuma mu gihe cy'iherezo azaba ari umugabo asizwe n'ubwo bukozi umugabo muri we hazaba harimo umwuka wera amusiga ubwo bukozi bwa Eliya mu nshuro ya gatanu kandi azaba ari umugabo w'iki gihe ibyo nibyo Reverend William Branham avuze muri we hazaba harimo umwuka wera ari we ukora ubukozi bwa Eliya mu nshuro ya kane noneho ubu arimo aratubwira uko uzaba arimo ukura mu nshuro ya gatanu ubukozi bwa Eliya azaba ari umugabo usizwe n'uwo mwuka w'ubukozi umugabo w'iki gihe noneho dushobora kumva aho twisanze muri gahunda y'Imana turibaza ese Imana ya kalendari yayo yaratinze kandi kalendari y'Imana ntibitaratinze ubu twamaze kugera ku munsi wa nyuma ku munsi wa nyuma w'iminsi ya nyuma nuko rero iri sezerano rivuga cyane ku kuza kwa kabiri kwa Kristo kuza k'umwana w'umuntu n'abamarayika be rigomba gusohora ku munsi wa nyuma kandi mu buryo bugenda bukurikirana hazaba harimo hasohora aya masezerano yose kandi Kristo yaravuze mu mibe maso kugira ngo mubashe kwemererwa kuba mwacika ibintu byose ibyo bigomba kuza ibihano biturutse ku Mana bizagwa ku isi no kubasha kwemererwa ko mukwiriye guhagarara imbere y'umwana w'umuntu kuko umwana w'umuntu aje azanye n'abamarayika be kandi kuza kuba umwana w'umuntu n'abamarayika be icyo ni igikorwa gikomeye cyane kiruta andi masezerano yose yo Imana yatanze ku munsi wa nyuma ukuza k'umwana w'umuntu kuza kwa Kristo umwana w'umuntu azanye n'abamarayika be nibyo bishingiyeho uguhamagarwa kw'intore n'ijwi rikomeye ry'impanda kuko Kristo yaravuze ngo azatumisha abamarayika b'ijwi rikomeye ry'impanda bakusanyirize hamwe intore ze Matayo 24:31 kandi ukuza k'umwana w'umuntu wazanye n'abamarayika be nabyo umuzuko wapfuye bizeye Kristo no guhindurwa kw'abazima kwacu bishingiye kuri ibyo twebwe abariho bazima ukuza kwaba k'umwana w'umuntu n'abamarayika be nako izamurwa ry'intore nabyo bishingiye kuri ibyo bajya mu birori by'ukwe bw'umwana w'intama ni ukuvuga ngo byose bishingiye ku kuza k'umwana w'umuntu n'abamarayika be Kristo yaravuze muri Yohana Mutagatifu igice cya 14 umurongo wa mbere ugakomeza muri ubu buryo bukurikira ntimuhagarike imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyizere mu rugo rwa data harimo amazu menshi nubwo ngo hariyo imibiri myinshi yaba adahari mbabwiye kuko ngiye kubategurira ahanyu kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu nzagaruka mbajyane iwanjye ngo aho ndi namwe muzabeyo kandi aho njya inzira murayizi Tomara mubwira ati data buje ntituzahuye
inzira twayibwirwa niki Yesu aramubwira ati nije nzira n'ukuri n'ubugingo nta ujya kwa data ntamujyanye noneho nimwumve uburyo ki ku munsi wa nyuma los creyentes en Jesucristo necesitan es abizera Kristo cyo bakeneye ni ukuza kumwana w'umuntu azanye n'abamarayika be kugira ngo ahamagara kusanyiriza hamwe intore ze abahamagaza ijwi rikomeye ry'impanda ubutumwa bwiza bw'ubwami aribwo buvuga cyane ku kuza kumwana w'umuntu n'abamarayika be buvuga cyane ku kuza kwa kabiri kwa Kristo kugira ngo bityo intore zose z'Imana zihamagarwe zikusanyirwe hamwe kandi zitegurirwe guhindurwa ku munsi wa nyuma ni ukuvuga ngo mu kinyaga 1970 noneho ni muhe mwaka umuzuko w'abapfuye bizeye Kristo uzaba no guhindurwa kwacu twebwe bariho turi bazima ntitubizi ariko umuzuko w'abapfuye bizeye Kristo nuba dushobora kuzareba kalendari tukavuga ngo dore nguyu nguyu umwaka uwo bo bazutsemo kandi mumenye ko nitubabona bazutse bazatwiyereka noneho twe tuzahindurwa natwe twambwira kandi tukareba kalendari ngo no guhindurwa kwanjye dore umwaka muri uyu mwaka uyu nguyu uraha niwo bibayeho dore umwaka nguyu twanareba n'ukwezi nako nuko hanyuma twareba mu ndorerwamo tukavuga tuti wari ufite nk'imyaka 90 ati kandi Kristo yavuze ngo azaduha umubiri mushya kandi azabona umubiri utabora utapfa umubiri uhawe ubwiza umubiri wa gisore bibaye ukuri abatazi iryo sezerano ntabwo bazashobora gusobanukirwa uburyo ki sekuru we umwizera ahindutse agasore gato ariko ni isezerano ryatanzwe n'Imana kandi uruhara ruzagenda iminkanyari zagenda twese tuzaba basore tugaragara hagati y'imyaka 18 na 21 y'ubukuru kandi aho ni mu mubiri utapfa utabora y glorificado igual al cuerpo de nuestro amado Señor. Kandi wahawe ubwiza umeze kimwe neza no umukundwa wacu mwami Yesu Kristo. Nondo dushaka kubona. Lo importante que es conocer. Kanga hari ngira kamaro kumenya isezerano ryo ku munsi wa nyuma. Kuko mu gusohozwa kw'isezerano ryo ku munsi wa nyuma. Haje. Iyindi migisha yose Kristo yasezeranije itorero rye. Kubizera. Kuba mwizera ba azaba bariho ku munsi wa nyuma noneho nababayeho mu sekuru byatambutse hari isezerano ry'umuzuko w'abapfuye bizeye Kristo noneho kugira ngo dusobanukirwe ibi bintu byose bigomba kubaho mu gihe cy'iherezo kandi tukamenya neza isezerano ryo ku munsi wa nyuma Kristo aravuga ngo zamukuze hano nzakwereka ibintu bigomba kubaho hanyuma yibi none tuzazamuka he tugomba kuzamuka mu gihembwe cyagenewe itorero ry'umwami Yesu Kristo ku munsi wa nyuma itorero ry'umwami Yesu Kristo ryagiye rikura kuva mu gihembwe ujya mu kindi ryahereye hano hasi muri Isirayeli kuri aka karongo gato bikomeza muri Aziya hagati bikiye mu bukozi bwa mutagatifu Pawulo noneho nuko intore zo mu gice zahamagawe nuko itorero ry'umwami Yesu Kristo rikomeza rikura rikiburayi rihagira ibihembwe bitanu rikomeza gukura cyane ryagiye rizambuka nk'umusozi uko bakira abana b'abahungu n'abakobwa b'Imana itorero ry'umwami Yesu Kristo ryagiye ryaguka rikura nko mu muryango iyo umugabo yashatse iyo bashatse mu myaka 2 cyangwa 3 barakura kuko bafite umwanya umwana wa mbere cyangwa umuhungu cyangwa umukobwa umwaka wa 2 wa 3 ukabona umwana wa 2 cyangwa umuhungu cyangwa umukobwa umuryango ugenda waguka ni gukura bamwe barakura cyane bagera ku 12 abandi bakarenga 12
Y entonces, noneho ya tienen una familia grande. Abamaze kugira umuryango munini. La cual al principio aribo dura para bitangira bigoye mu kubarera. Ariko ni bamara bamaze kurerwa. Los enseñaron bien. Niba yarabigishije neza bakaba bafite umutima mwiza nabo bazafasha ababyeyi babo. Noneho itorero ry'umwami Yesu Kristo ryagiye rikura muri ubu buryo uko Imana yagiye isoza ibihembwe bitandukanye kandi akomeza kugenda yohereza ba mesaje. Nuko hakomeza igihembwe cyo muri Amerika y'Amajyaruguru rihatuma Revera William Branham mu gisekuru cya karindwi cy'abitorero ry'abanyamahanga, kandi niwe wabaye integuze kuza kwa kabiri kwa Kristo. Yaje afite ubukozi n'imbaraga za Eliya. Ntabwo yari Eliya wa wundi usanzwe, ariko ubukozi bwa Eliya bwari buri muri Revera William Branham bukorwa n'umwuka wera. Umwuka wera wa wundi wawukoze muri Eliya w'umusibiti. Umwuka wera ukorera muri Elisha, ukorera no muri Yohana Umubatiza. Nuko rero ubwo bukozi kandi umwuka wera bukorera muri Eliya bwa kane. Uwo umwuka wera azabukora mu nshuro ya gatanu nk'umwe mu myera ibiri mu gisekuru kibiri komeza imfuruka. Noneho mu gisekuru kibiri komeza imfuruka, Yesu Kristo atumye marayika we mesaje. Jyewe Yesu ntumye marayika wanjye guhamiriza mwebwe ibyo kubwo amatorero yose. Kandi buri gihe uwoherejwe na Yesu Kristo muri buri gihembwe yoherezwa ku itorero rye, mu itorero rye akazana ubutumwa bw'igihe cy'igihe. Uwoherejwe na Yesu Kristo yoherejwe mu gisekuru kibere komeza imfuruka, ni igihembwe kirimo gisohora muri Amerika Latine no muri Karayibe. Uko niko dufite rero ihirwe rikomeye cyane kuruta ibindi bihugu byose. Ihirwe ko igisekuru kibere komeza imfuruka cyabaye muri Amerika Latine na Karayibe. Intara y'Abanyamerika Latine na Karayibe nibo babihawe. Nkuko amabuye mazima muri buri gihembwe Kristo yakomeje kubaka urusengero rwe rwo mu mwuka itorero rye. Muri iki gihe cy'iherezo n'amabuye mazima aribo ibirimo abantu Abanyamerika Latine n'Abanyakarayibe barimo barubaka ahera cyane mu rusengero rwo mu mwuka mu gisekuru cyo rikomeza imfuruka. Kandi ryo ni ihirwe rikomeye cyane kugeza n'ubundi dushobora kubisobanukirwa mu mwuzuro. Ariko turebye muri iki gishushanyo mbonera twabona ko dufite ihirwe rikomeye cyane kuruta ayandi makontina yose ayo yagize. Imana iri hagati mu itorero rye mu gisekuru cyo rikomeza imfuka mu ntara y'Abanyamerika Latine arimo akora umurimo ku munsi wa nyuma wo mu gihe cy'iherezo. Aho ahamagara agakusanyiriza hamwe intore ze mu gisekuru cyo rikomeza imfuruka hamwe n'ijwi rikomeye ry'impanda, akaduhishurira ubwiru bwagenewe ku munsi wa nyuma, kandi aduhishurira ibintu byose uko bigomba kubaho vuba bidatinze muri kino gihe cy'iherezo. Nuko akatubwira ibyanditswe, akatubwira ubuhanuzi bwose bujyanye n'igihe cy'iherezo, kandi akaduha ubumenyi bwa gahunda y'Imana. Nuko akadutegurira guhindurwa no kuzamurwa mu ijuru mu birori by'ubukwe bw'Umwana w'Intama. Iyo rero niyo mpamvu ari ingirakamaro isezerano ryo ku munsi wa nyuma, isezerano ry'Imana, isezerano rya Yesu Kristo ku munsi wa nyuma, isezerano ryo kuza k'Umwana w'umuntu azanye n'abamarayika be. Noneho ubukozi bwa Mose na Eliya na Yesu bwasezeranijwe kugira ngo bwigaragaze ku isi. Kandi tukabonye ko ubukozi bwa Eliya bwigaragarije muri marayika wa Yesu Kristo, n'ubukozi bwa Mose nabwo, ndetse n'ubukozi bwa Yesu nabwo. Ariko marayika wa Yesu Kristo nta n'ubwo mu buryo bufatika si Eliya, nta n'ubwo ari Mose wa wundi, nta n'ubwo ari na Yesu wa wundi. We gusa ni ubukozi, ubukozi bw'abo bantu batatu bakomeye bushirwa n'umwuka wera, kuko umwuka wera
wa undi ni waruri muri eliya musibiti no muri Yesu no muri Mose niwo uri muri malaika w'umwami Yesu Kristo kandi umwuka wera niwe ugira ubukozi bwose kandi umwuka wera yakoze ubwo bukozi bwari butatu muri Mose muri Eliya no muri Yesu ku munsi wa nyuma umwuka wera azabukorera muri malaika we message kandi bityo azahamagara kusenyiza hamwe intorezi akoresheje ijwi rikomeye ry'impanda ubutumwa bwiza bw'ubwami ubwo nibwo azadukusanyiriza hamwe mu mubiri w'ibanga wa Kristo mu gisekuru cy'ubere komeza imfuruka kandi azadutegura atwuzuza ubumenyi bw'ibintu byose bigomba kuba vuba bidatinze nuko azadutegurira guhindurwa no kuzamurwa muri iki gihe cy'iherezo none nimwitegereze Kristo aravuze ati zamuka uze hano nkwereke ibintu bigomba kubaho hanyuma y'ibyo ibyahishwe igice cya kane umurongo wa mbere noneho reka turebe biciye muri nde igihe azaduha ubumenyi bw'ibi bintu byose 22:6 mu byahishwe hano kuri gatandatu arambwira ati aya magambo nayo kwizerwa kandi nayo kuri kandi umwami Imana itegeka imyuka y'abahanuzi yatumye marayika wayo kwereka imbata zayo ibikwiriye kubaho vuba aha yohereje marayika we mesaje kuki kugira ngo yereke abagaragu be ibintu bigomba kubaho vuba ibintu Kristo yavuze ko azabitangaho ubumenyi noneho atumye marayika we mesaje ari we Yesu Kristo aje mwigaragaza kandi biciye muri marayika we mesaje ahishurira itorero rye ibintu byose bigomba kubaho vuba agashyira mu mutima no mu kanwa ka marayika we mesaje iri jambo ubutumwa bwa gihanuzi amwereka ibintu byose uko bigomba kubaho vuba bidatinze kandi bivugwa na marayika w'umwami Yesu Kristo ibi bintu byose bigomba kubaho vuba bibwirwa itorero ry'umwami Yesu Kristo abahanuzi b'Imana bavuga iki ibintu bigomba kubaho baza bahanura ibintu bigomba kubaho kandi iki gitabo cy'ibyahishwe hano murabona namwe ni igitabo cy'ubuhanuzi kije kizamwe n'umwuka wera biciye mu muhanuzi mesaje witwa marayika w'umwami Yesu Kristo ari buje ahanura ibintu bigomba kuba vuba ndetse Yohana yarahanuye abihanura mu ngero ku munsi wa nyuma mu itorero ry'umwami Yesu Kristo yoherejwemo kugira ngo abashe kumenyekanisha izi ngero zose z'ubuhanuzi nuko aduha ubumenyi bw'ibintu byose bigomba kubaho vuba ibyahishuwe igice cya mbere umurongo wa gatatu haravuga ngo uguhishurwa kwa Yesu Kristo kw'Imana yamuhaye kugira ngo yereke abagaragu be ibintu bigomba kubaho vuba nawe agatuma marayika we ku mugaragu we Yohana uhamya ibyo yabonye byose ari ijambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu hahirwa usoma amagambo y'ubuhanuzi murumva kandi ko ari ubuhanuzi kandi ni abanyamahirwe abasoma n'abumva amagambo y'ubuhanuzi hahirwa n'abayumva bakitondera ibyanditswe muri bwo kuko igihe kiri bugufi noneho murumva namwe ihirwe rihari mu gusoma no kumva ijambo ry'ubuhanuzi bw'iki gitabo noneho mu gihe cy'iherezo ku munsi wa nyuma ari wo Yesu Kristo yohereje marayika we mesaje aje atwereka ubusobanuro bw'ubu buhanuzi buri mu buryo bw'ingero aje yereka itorero rye mu itorero ry'umwami Yesu Kristo niho aje kugira ngo bityo rimenye ibi bintu byose bigomba kubaho vuba byari biri mu buryo bw'ingero none akerekana ubusobanuro bw'izo ngero bityo bakabasha kubyumva no kwitegurira guhindurwa no kujyanwa na Kristo mu birori by'ubwe bw'umwana w'intama mu byahishuwe 22 naho haratubwira ku murongo 9 wa 9 katurebe
Versos 7 en adelante dice: Kumurongo wa kari rwa gukomeza. Vengo pronto. Bira bagatura dwe kwigwarda. Kandi dore ndaza vuba hahirwa uwitondera amagambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo. Murumva ko ari igitabo cy'ubuhanuzi. Porque kuki? Dice yo Juan. Jewe Yohana numvise ibyo kandi ndabireba maze kubyumva no kubireba nikubita hasi imbere y'ibirenge bya marayika wabinyeretse kugira ngo muramye marayika wa Yesu Kristo niwe wamweretse ibintu byose ibyo Yohana yabonye mu buryo bw'ingero aha muri aya mayerekwa mwiyerekwa yagize mu gitabo cy'ibyahishuye Yohana ariko arambwira ati mira no lo hagas reka porque yo soy consiervo ntubikore ndimbata mugenzi wawe kandi ndi mugenzi wa bene so b'abahanuzi n'abitondera amagambo y'iki gitabo imana abe ari yuramye marayika w'umwami Yesu Kristo nta nubwo ari Eliya nta nubwo ari Mose nta nubwo ari Yesu we gusa ni igikoresho cya Yesu Kristo muri umwuka we umwuka wa Kristo azaba arimo akorera muri we ubukozi bwa Mose mu ncuro ya kabiri n'ubukozi bwa Eliya mu ncuro ya gatanu n'ubukozi bwa Yesu mu ncuro ya kabiri kugira ngo aduhe ubumenyi bw'ibintu byose bigomba kubaho vuba nuko bityo duhamagarwe dunategurirwe guhindurwa ku munsi wa nyuma ni ukuvuga ngo mu kinyagihumbi cya karindwi noneho mu wuhe mwaka w'ikinyagihumbi cya karindwi abapfuye bize Kristo bazazukamwo no guhindurwa kw'abazima ntabwo tubizi ariko ingirakamaro ni ukuba turimo twumva ijwi rya Kristo iri jwi rikomeye ry'impanda riduha ubumenyi bw'ibi bintu byose bigomba kubaho vuba ijwi rikomeye ry'impanda ijwi rya Kristo biciye muri marayika w'imesaje aduhishurira ibi bintu byose bigomba kubaho vuba nuko bityo tubashe kwitegura twitegurira guhindurwa kwacu twarimo tureba biciye mu byanditswe isezerano ryo ku munsi wa nyuma iryari ryo ni isezerano ryo kuza k'umwana w'umuntu azanye n'abamarayika be kandi kuri iryo sezerano haravugirwa mu yandi masezerano menshi ku itorero ry'umwami Yesu Kristo kandi Yesu yaravuze ati musenge kugira ngo mubashishwe kuba mukwiriye gucika ibyo bintu byose byenda kubaho no kubasha guhagarara imbere y'umwana w'umuntu ni ukuvuga ngo guhagarara imbere y'isezerano ryo ku munsi wa nyuma ririmo risohora hagati mu itorero rye kubuhagaza imbere y'isezerano ryo kuza k'umwana w'umuntu azanye n'abamarayika be umwuka wera Yesu Kristo umwuka wera arimo yigaragaza muri marayika we mesaje akora ubukozi bwa Mose bwa Eliya n'ubwa Yesu ubukozi bw'umwana w'umuntu n'ubukozi bwa Yesu buzaba burimo bukorwa n'umwuka wera muri marayika mesaje we ndetse n'ubukozi bwa Mose ndetse n'ubukozi bwa Eliya kandi uko ni ukuba uhagaze imbere y'iryo sezerano ryo ku munsi wa nyuma kuba uhagaze imbere y'uko ugaragazwa kwa Yesu mu mwuka wera uwo ni umugisha ukomeye cyane umuntu ashobora kugira kandi ibyo bituma ugaragara kuri intore y'Imana kuri umwana w'imfura y'Imana w'Imana wowe ku munsi wa nyuma uzaba arimo wumva ijwi ry'Imana kuko uw'Imana yumva ijwi ryanjye yumva ijwi ry'Imana araryumva intama zanjye zumva ijwi ryanjye zikankurikira none nimwumve uburyo ijwi rya Kristo ijwi ry'umwuka wera rizaba ririmo ritubwira ku munsi wa nyuma riduha ubumenyi bw'ibi bintu byose ariko biciye muri marayika w'imesaje uw'Imana intama za Yesu Kristo zizaba zirimo zumva ijwi rya Kristo biciye muri marayika w'imesaje isezerano ryo ku munsi wa nyuma twarimo tubibona mu buryo busesuye isezerano ryo ku munsi wa nyuma iryari ryo ukuza k'umwana w'umuntu azanye n'abamarayika be ndetse mu gusohozwa kw'iri sezerano hariho ayandi masezerano yose umuzuko w'abapfuye no guhindurwa kwacu abazima impanda ya nyuma no gukusanyirizwa kw'intore izamurwa kujya mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama ayo masezerano yose avuga cyane ko kuza k'umwana w'umuntu azanye n'abamarayika be icyambu
imigisha myinshi ya Yesu Kristo marayika w'isezerano ikaba kuri mwe mwese no kuri njye nanjye kandi vuba bidatinze umubare w'intore z'Imana wuzure kandi vuba bidatinze twese duhindurwe tujyanwe na Kristo mu birori by'ubukwe bw'Imana w'intama mu izina ry'iteka ry'umwami Yesu Kristo amen kandi amen. Rero muri kino gihe cy'iherezo uyu mareka wahishuriye Yohana akamuha guhishurirwa kuri iki gitabo cy'ibyahishuwe akabimuha mu buryo bw'imenyetso ndetse n'ingiro. Uyu ni nawe marayika Yesu Kristo avuze ngo njyewe Yesu ntumye marayika wanjye gutanga ubuhamya bw'ibintu byose mu matorero yose. Uyu marayika rero ni utumwe mu bari mu iyobokamana rya Gikristo kugira ngo abahe ubuhamya bw'ibintu byose, abahishurire ibyo mu muri banga wa Kristo, ababwira bino bintu byose bikwiye kubaho vuba bidatinze muri kino gihe cy'ikirezo. Muri kino gihe cy'ikirezo rero nibwo hagaragaye uyu marayika w'umwami Yesu Kristo kandi muri we Kristo azaba murimo marayika w'isezerano amwigaragarizamo ari mu gisekuru kiwe rikomeze mfuruka. Kristo marayika w'isezerano wagiye aba muri buri gisekuru, muri mesaje wa buri gisekuru, mu mugabane wa buri gisekuru, kandi yakomeje kugenda yigaragaza mu buryo bw'urugero akagenda agaragaza uko bizamera mu kwigaragaza kwe kuzabera hano mu gisekuru kiwe rikomeze mfuruka ari imbere muri marayika w'umwami Yesu Kristo. Ni ukuvuga ngo uko kwigaragaza kose kwagaragariye muri ba marayika mesaje uko ari barindwi byose byari urugero rwerekana ibyo Kristo azakora ari muri marayika mesaje we kuri uyu munsi wanyu. Uguhishurwa kwa buri gisekuru kwaje muri marayika mesaje wa buri gisekuru. Rero hamwe n'uwo marayika mesaje aho niho Kristo agendaga yigaragariza muri buri gisekuru, marayika mesaje wa buri gisekuru. Uko niko guhishurirwa kwa Kristo kwagendaga kuza muri buri gisekuru, maze uko kwigaragaza kwa Kristo kukaba ari ukugenewe icyo gisekuru. Ibyo byabaga ari uguhishurirwa kwa Yesu Kristo. Kristo arimo yihisha kandi akihishurira muri buri gisekuru imbere muri mesaje wa buri gisekuru. Ibyo rero birerekana bigaragaza ibyo azakorera mu gisekuru kiwe rikomeza ifuruka, kandi aho niho azaba yambaye umubiri arimo yihishurira muri marayika mesaje we arimo atumenyesha bino bintu byose bikwiye kubaho vuba bidatinze muri kino gihe cy'ikirezo, kugeza ubwo ndetse bizagenda bigere mu mwanya ubwo azamwadopta mu bubasha nk'ubwe. Nyuma yaho namara kuzuza umubare w'intore zose z'Imana, ibyo bizakorwa n'umurimo Kristo azakorera muri marayika mesaje we nabyo. Nyuma yaho namara kubikora azamwadopta amuha ububasha nk'ubwe. Uhereye icyo gihe ugakomeza nibwo hazatangira kugaragara mu rwego rwisumbuyeho ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza, ariko urugi ruzaba rwamaze gukingwa kubera yuko hazaba hamaze kuzura ndetse hinjiye n'uwanyuma mu ntore z'Imana. Nanone kandi Imana izahamagara intore z'Abaheburayo, abo ngabo ni babandi nifuza kuvugaho cyane kugira ngo gahunda Imana ifitanye n'ishyanga ry'Abaheburayo itagira kirogo iyariyo yose. Icyo gihe Imana izahamagara 144,000 by'Abaheburayo, kandi uyu marayika gusa uje afite ikimenyetso cy'Imana nzima nk'uko agaragara mu byashuwe karindwi ni miwe marayika w'umwami Yesu Kristo uje afite umwuka wera. Marayika w'isezerano namwigaragarizamo uyu ni umwe rukumbi wenyine uzamenya inzira n'imikorere, azamenya imikorere inzira zose zo guhamagara bano bantu 144,000 by'Abaheburayo, kandi azizigama azavuga ziga iryo banga rizigame cyane kugira ngo atazagira umuntu n'umwe ugerageza kwigana ibyo azakora muri cya gihe azuzura umubare w'intore z'imbere mu itorero ry'umwami Yesu Kristo. Icya mbere ibizabanza kuba ni mbere na mbere mu itorero rya Yesu Kristo. Niyo mpamvu rero twe turimo dukora none tugakorera mu banyamahanga b'Abanyamerika Latina n'Abanyakaribe, kandi tukajyana ubutumwa hose, kandi harimo arahamagarwa kusanyirizwa hamwe intore z'Abanyamerika Latina ndetse n'Abanyakaribe bo kuri uyu munsi wa nyuma b'imbere mu mubiri wanga wa Kristo mu gisekuru kibuye rikomeza ifuruka. Rero uyu marayika w'isezerano wa wundi wagiye aba muri buri gisekuru kandi akaba ari Kristo mu mwuka wera wabaye muri buri gisekuru muri mesaje wa buri gisekuru agenda asoza umurimo we, uyu munsi ari mu gisekuru kiwe rikomeza imfuruka, kandi binyuze muri uyu marayika mesaje we niwe azakorera mu murimo ujyanye n'igisekuru kiwe rikomeza imfuruka ahamagara kusanyiriza hamwe intore zo kuri uyu munsi wa nyuma. None se uyu munsi wa none
ni hehari uyu marayika weshuriye Yohana igitabo cy'ibyahishuwe uyu ni utumwe nk'intumwa ya dispensation atumwe mu bakristo bose naho intore zizamubona zizamwakira zizaba zirimo zakira ubutumwa bwa Kristo ariko zibwakirira muri we kandi abo bose bazaba barimo babona ukwigaragaza kwa Kristo ari muri we muri kino gihe cyerezo arimo atumenyesha binyuze muri marayika we ibintu byose bikwiye kubavuba bidatinze no kubera ko bino bintu byose azaba arimo amenyesha itoro rya Yesu Kristo uyu marayika w'isezerano nta wundi muntu n'umwe uzigira ashobora kuba yabimenya keretse gusa Kristo marayika w'isezerano kandi nawe azahera ko abishure marayika message we binyuze muri marayika message we nawe bimenyekanishe mu itorero rye rero twarimo twiyumvira aho marayika umwami Yesu Kristo ari kuri uyu munsi wanyuma ni mu gisekuru kibere komeze mfuruka mu mubiri banga wa Kristo mu gisekuru cyazabu cy'itorero rya Yesu Kristo none se uyu marayika w'isezerano ari hehe ni muri marayika message we nka kwa kundi yagiye aba muri message wa buri giseko rero marayika w'isezerano yabaye muri buri gace ahagiye hasorezwa buri giseko yabaga ari hehe muri message wa buri giseko kubera ko message wa buri giseko niwe wakiraga guhishurwa kw'Imana Kristo binyuze muri uwo message Kristo akabona kwihishura muri buri giseko ibyo byabaga ari guhishurwa kwa Yesu Kristo ageneye buri giseko rero no ku munsi wa nyuma uku guhishurwa kwa Yesu Kristo mu giseko icyo berekoze mfuruka azagutanga binyuze muri marayika message we ndetse binyuze muri we nibwo azatumenyesha bino bintu byose bikwiye kubavuba bidatinze muri kino gihe ari byo bintu byose dukeneye kumenya kugira ngo bityo duhabwe kwizera kuduhesha guhindurwa no kuzamurwa muri kino gihe cyerezo none se na akahe gace kagenewe uku guhishurwa kwa Yesu Kristo ko ku munsi wa nyuma binyuze muri marayika message we ni muri Amerika Latina na Karayibe kubera ko igice cy'amajyaruguru uburayi Aziya yo hagati uguhishurwa kwa Yesu Kristo kujyanye n'ibyo n'aba message ko ari barindwi uko guhishurwa kwaratanzwe uyu munsi gusa hasigaye guhishurwa kwa Yesu Kristo anyuze muri marayika message we kuri uyu munsi wa nyuma mu gisekuru cyo berekomeze mfuruka mu muri wanga wa Kristo mu gace k'Abanyamerika Latina ndetse n'Abanyakarayibe Kristo marayika w'isezerano umwuka wera umuntu ujetswe ni farashi yarigaragara mu byasho 19 aho ni ku murongo wa 11 kugeza kuri 21 uwaje arimo yihisha akishure muri marayika message we kuri uyu munsi wa nyuma uwo ni yanshinga ijambo marayika w'isezerano Yesu Kristo ariko ari mu mwuka wera yihishe akongera kwishura muri marayika message we kandi anyuze muri uyu marayika message we uri mu gisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka mu muri banga wa Kristo none se ntimwiyumviye uguhishurwa kwa Yesu Kristo ko ku munsi wa nyuma uko ariko ni kugaragazwa kwa Yesu Kristo ari mu mwuka wera nawe ari muri marayika message we kuri uyu munsi wa nyuma rero ubumenyi bwo kugwishurirwa ariko kwigaragaza kwa Kristo ari muri marayika message we uzakumenyekanisha ni Kristo gusa mu mwuka wera ariko nawe anyuze muri marayika message we nukubera ko nta numwe uzigira amenya ngo ese uyu marayika wa Yesu Kristo ninde keretse gusa Yesu Kristo uzaba yamutumye nta nuzegera amenya ngo Yesu Kristo ninde uzaba yihishe ku munsi wa nyuma keretse gusa kuzamumenya ari marayika message we kuko azaba yamwihishemo amwambayemo umubiri kuri uyu munsi wa nyuma amenyekanisha bino bintu byose bikwiye kubavuba bidatinze ni nka kwa kuni muri kwa kuza kwa mbere kwa Kristo mu kuza kwa marayika w'isezerano mu myaka 2000 yatambutse nta muntu n'umwe wigeze amenya umwana uwo ari we keretse data wenyine nta n'uwigeze amenya data uwo ari we keretse umwana keretse n'undi uwo mwana yifuje kumuhishurira none se ninde yamuhishuriye ni ba bantu baciye bugufi ba bantu boroheje rero mwiyumviye namwe impamvu Kristo muri Matayo igice cya 11:25 gakomeza ibyo yabivuze yuzuye umunezero anezerewe cyane reka tubisome twumve ibyo tubwirwa ahangaha kuko ibyo ngibyo byongeye kwisubiramo muri kino gihe cy'iherezo igice cya 11
umurongo wa 25 ugakomeza haratubwiye ati muri iyo minsi Yesu aravuga ati ndagushimye data mwami w'ijuru n'isi kuko wahishe ibyo abanyabwenge n'abahanga ukabihishurira abana bato ni koko data kuko ariko wabishatse byose nabihawe na data kandi nta uzi umwana w'Imana keretse se kandi nta uzi se keretse umwana w'Imana n'umuntu wese uwo mwana ashatse kuyimenyesha. Rero no muri kino gihe cyerezo nta muntu n'umwe uzigera amenya marayika w'umwami Yesu Kristo keretse gusa umwami Yesu Kristo wenyine. Ndetse nta n'undi uzigera amenya umwami Yesu Kristo aho azaba yambaye umubiri kuri uyu munsi wa nyuma arimo yihishura imbere mu itorero rye ku munsi wa nyuma keretse marayika mesaje we ndetse n'abandi marayika mesaje we yifuje kumuhishurira kandi azaba arimo abihishurira intore z'Imana zo ku munsi wa nyuma mu gisekuru cyo berekomeza uvuruka abari mu gace k'Abanyamerika Latina ndetse n'Abanyakaraibe. Rero uko niko biri muri gahunda y'Imana kandi ibyo ngibyo byashushanyijwe mu rusengero Mose yubatse n'urundi Salomo yubatse. Niyo mpamvu dutahura uburyo ikibuga cyo hanze cyari mu burasirazuba naho ahera haheraga mu burasirazuba hagakomeza herekeza iyo mu gice cya Isirayeli ndetse na Aziya hagati Uburayi na Amerika y'Amajyaruguru aho niho hasorejwe ibisekuru bitandukanye by'itorero. Ibyo ni ibijyanye n'igice cy'ahera mu rusengero rwo mu mwuka ariyo torero. Nyuma yaho ngaho muri Amerika Latina na Karibe niho hasorezwa igisekuru kibere komeza imfuruka ariho ahera cyane h'urusengero rwo mu mwuka. None se ni hehe habaga ahera cyane mu ngando yubatswe na Mose n'urusengero Salomo yubatse byabaga iburengerazuba? None se Amerika Latina na Karibe biri hehe? Iburengerazuba ni mu gace k'iburengerazuba, ku mugabane w'iburengerazuba, umugabane wo mu burengerazuba aho ni ku mugabane w'Abanyamerika. Rero mubashije kwiyumvira umugisha ukomeye cyane Kristo yaduhaye twebwe bo muri Amerika Latina na Karayibe. Niyo mpamvu guhinda kuringwa ikumuba kumvikanisha amajwi yako mu rurimi marayika mesaje ba marayika mesaje uko ari barindwi batigeze bamenya ururimi marayika mesaje wa karindwi batigeze bamenya ku rurimi yavugaga byari Icyongereza. Rero amajwi yo guhinda kuringwa ikumuba ni ijwi rya Kristo arimo yivuga nk'uko intare yivuga guhinda kuringwa ikumuba kukumvikanisha amajwi yako. Ibyo kandi bivugwa mu rurimi rw'Abanyamerika Latina n'Abanyakaribe bahuriyeho ari rwo Icyespanyol. Uru ni rwo rurimi we azakoresha, ni rwo rurimi arimo akoresha mu gisekuru cyo berekomeza imfuruka ahera cyane mu rusengero rwo mu mwuka rwa Yesu Kristo umucunguzi wacu. Kandi azaba arimo avugira muri marayika mesaje we amuvugiramo muri uru rurimi abwira intore zose z'Imana zo ku munsi wa nyuma. Kandi uko niko azabahamagara bakusanyiriza hamwe akoresheje ubutumwa bwiza bw'impanda, ubutumwa bw'ijuru rikomeye ry'impanda, ubutumwa bwiza bw'ubwami buvuga kuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intare y'umuryango wa Yuda umwami w'abami ndetse n'umutware utwara abatware aje gukora umurimo wo kwisubiza ibyo byose. Rero tubashije kwiyumvira uburyo uyu ari umubiri w'ibanga wa Kristo, aha niho marayika w'umwami Yesu Kristo azaba ari kandi akaba ari mu gisekuru kijyanye n'iki gihe aricyo gisekuru cyo berekomeza imfuruka, akaba ari no mu gace kajyanye n'iki gihe ariho muri Amerika Latina na Karayibe ndetse akaza abakoresha ururimi rujyanye n'igisekuru cyo berekomeza imfuruka ndetse muri dispensation y'ubwami. Urwo rurimi ni Icyespanyol. Urwo rurimi rujyanye rugenewe no guhishurirwa kose kw'Imana, guhishurirwa kwa Kristo agenewe mu gisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka. Rero iki nicyo gihe, nicyo gihe cyo kugira ngo buno bwiru bube burimo buhishurirwa itorero rya Yesu Kristo, maze itorero bityo rihabwe ubumenyi bw'ibintu byose bikwiye kubavaho bidatinze, kandi bityo itorero ritegurirwe guhindurwa no kuzamurwa muri kino gihe cy'iherezo. Ukuza kwa marayika w'isezerano mu mubiri w'umuntu mu myaka 2000 yatambutse byabereye mu burasirazuba mu gihugu cya Isirayeli. Ukuza kwa marayika w'isezerano Yesu Kristo ari mu mwuka wera ku munsi wa nyuma aho birimo bibera
niburengera zuba mu gace k'abanyamerika latina n'abanyakaraibe hagati banyamerika latina ndetse n'abanyakaraibe y ahora rero ibyo byose neza neza birahuza n'ibyo Yesu yavuze ko kuza kumwana w'umizamera kuza kumwana w'umuntu bizamera nk'umurabyo urabiriza mu burasirazuba ukabonekera he aho rirengera kuza kwa mbere mu burasirazuba mu gihugu cya Israel naho kuza kwa kabiri kumwana w'umuntu iburengera zuba aho ni ku mugabane w'abanyamerika kandi agace gasigaye gusa ni igice cy'abanyamerika latina ndetse n'abanyakaraibe kugira ngo bariho habera ugusozwa kw'iri sezerano kuko utundi duce twose twa Amerika y'Amerika y'amajyaruguru uburayi azayo hagati ndetse na Israel aho hamaze gusohorezwa ibyakagombye kwasohorezwa mu bisekuru byatambutse rero muri kuno kwigaragaza gukomeye kwa Kristo ari muri marayika mesaje we ni mu burengerazuba ubutumwa nibwo buzahera ko busubire mu ishyanga ry'abaheburayo nuko bazavuga bati reka tuze tubyumve dutega amatwi twumve ibyo tubwirwa na Reverend William Branham atubwira uko ibyo byose bizamera ibyo biri ku rupapuro rwa 57 mu gitabo cy'ibimenyetso 7 ahatubwira ati mbona marayika wundi amanuka ava mu ijuru yambaye igicu mukororombya uzengurutse umutwe we rero niwitegereza neza uzatahura yuko uyu muntu ari Kristo kuko no mu isezerano rya kera yitwaga marayika w'isezerano ariko ubu ngubu aje yerekeza mu Bayahudi kuko itorero rye ryamaze kugera ku musozo mu maso ye harabagirana nk'izuba ibirenge byemeze nk'inkingi z'umuriro ese muribuka marayika mu byeshuwe igice cya mbere dore rero n'uyu marayika umwe marayika abari mesaje kandi uwe ni intumwa ya Israeli ntimubyumvise se itorero rigeze mu mwanya wo kuzamurwa doraraje azitorero rye rero itorero rigeze mu mwanya wo kuzamurwa kuko ryamaze kugera ku munsi w'imperuka ku munsi wanyu rero aziye itorero rye rero kuko ari intumwa ya Israel marayika w'isezerano wa batuye ishyanga ry'abaheburayo kandi akaba ari we wambaye umubiri wa kimuntu mu mubiri w'umuntu witwa Yesu muri ya myaka 2000 imaze gutambuka uyu munsi wa none azi ishyanga ry'abaheburayo ariko kubera ko itorero ryamaze kugera mu gihe rigomba kuzamurwa n'abapfire muri Kristo bakazuka rero abanje kuzira itorero rye no kubera yuko yakomeje kuba mu itorero rye muri buri gisekuru akazamuka rajya mu gisekuru cyo berekomeza imfuruka aho niho azita itorero rye arimo aryigaragariza muri kino gihe cy'ikirezo kandi uyu ni we muntu ujetswe n'ifarashi yari igaragara mu byesho 19 uyu ni we ufite izina ryitwa jambo ry'Imana yanshinga y'Imana uku ni ukuza kwa marayika w'isezerano umwuka wera aje arimo yigaragaza ku munsi wa nyuma yambaye umubiri w'umuntu ari imbere muri marayika mesaje we ariko uyu marayika we ntago ari we mwami Yesu Kristo we gusa ni igikoresho cya Kristo ni igikoresho Kristo akoresha kugira ngo amwigaragarizemo maze amuvugire amavugisha itorero rye arimo abwira n'ishyanga ry'abaheburayo anyuze muri we rero mubashije kwiyumvira ahantu ahari marayika w'umwami Yesu Kristo akwiye kuba ari imbere mu gisekuru cyo berekomeza imfuruka kubera ko ni mu gisekuru aho we azabera adopte kubera ko gisekuru cyo berekomeza imfuruka ni gisekuru cya adoption Kristo mukuza kwe kwa mbere yari hehe mu gisekuru cyo berekomeza imfuruka cyakirya gihe Yohana umubatiza yari marayika mesaje wa karindwi gisekuru cyagandwa cy'itoro ry'abaheburayo bari mu mategeko nka kwa kundi na Reverend William Branham nawe yari ameze mesaje wa karindwi gisekuru cy'itoro ry'abanyamahanga muri dispensation nyuma yaho hagakurikiraho igisekuru cyo berekomeza imfuruka igisekuru cya adoption nta muntu n'umwe uzigira ahindurwa atari mu gisekuru cyo berekomeza imfuruka nta muntu n'umwe uzaba adopte ari hanze y'umubiri w'ibanga wa Kristo nuko buri muntu wese uzaba adopte muri kino gihe cy'ikirezo abana bahungu n'abakobwa b'Imana bose bazaba bari imbere mu ibanga wa Kristo bari imbere mu gisekuru cyo berekomeza imfuruka abazaba bariho maze abapfire muri Kristo ni babandi babayeho mu bisekuru byabo kandi bakakira ijambo baryakira mu kwigaragaza ko umwuka wa marayika w'isezerano ariko ari imbere muri mesaje wa buri gisekuru ariko rero bo bazagaruka nyuma babe mu gisekuru cyo berekomeza imfuruka bari mu mibiri y'iteka ryose nuko rero aho bari ubu bumva bari muri paradizo bakumva ibivugwa byose biraha mu gisekuru cyo berekomeza imfuruka nuko nyuma yaho babasha no kubona bakanumva ibibera hano
niyo mpamvu bumva nabo ijwi rikomeye ry'impanda ijwi rikomeye ry'impanda muri kino gihe cyerezo urimo ryumvikana ijwi ry'umwana w'umuntu mareka w'isezerano ari imbere muri mareka we message we ari madu ubutumwa bwe bwa nyuma ubutumwa bw'ijwi rikomeye ry'impanda ubutumwa bwiza bw'ubwami burimo buhishura ubwiru bw'ikimenyetso cya karindwi ari bwo bwiru bwo kuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intare y'umuryango wa Yuda umwami w'abami n'umutware utwara abatware aje mu murimo wo kwisubiza umuragwa w'ibintu byose gumana n'ijambo igice cya igitabo cya 14 noneho ubwami bwa Kristo buzashirwaha ku isi mu murimo wa Yesu Kristo kwisubiza ibye mbere azabanza yisubiza igitabo kimuhesha uburenganzira kuri byose nuko hanyuma yaho anisubize intore ze zanditswe mu gitabo azure abapfuye bari mu mubiri wahawe ubwiza abazima duhindure aduha umubiri wahawe ubwiza nuko hanyuma azaka yisubiza 144 by'abaheburayo arizo ntore zo mu baheburayo 12 muri buri muryango nuko yake asaba kwisubiza intebe y'ubwami ya Dawidi nuko azahera ko anarekarame ubwami ku mubumbe w'isi wose mu mwuzuro uyu mubumbe w'isi azawisubiza mu murimo wo kwisubiza ibye noneho Kristo biciye muri marayika we mesaje azaba arimo aduhishurira ibintu byose bigomba kubaho muri iki gihe cy'iherezo kandi uko bizagenda bisohora nibwo tuzabasha kumenya ugusohozwa kw'ibintu byasezeranijwe muri iki gihe cy'iherezo uyu marayika mesaje w'umwami Yesu Kristo nimuve namwe azahindurwa ahabwa ububasha muri kino gihe cy'iherezo nuko neza nk'ibyo Yesu Kristo Imana yamukoze umwana wayo w'imfura nibyo Yesu Kristo azakora marayika we neza nk'uko data yicajwe umwana we Yesu Kristo ku ntebe y'ubwami yo mu ijuru akamuha ububasha mu ijuru no ku majuru yose no ku isi noneho Yesu Kristo aravuze mu gitabo cy'ibyahishuweho n'igice cya nako ni gatatu ku murongo wa 21 unesha trebe unesha unesha nzamuha kwicarana nanjye mu ntebe yanjye y'ubwami kuko nanjye nanesheje nkicarana na data ku ntebe ye muri ubwo buryo bumwe neza nk'uko Yesu Kristo yanesheje akicarana na data mu ntebe y'ubwami noneho Kristo nawe abwiye unesha ati muri ubwo buryo bumwe nawe niko azamuha kwicarana nawe na Kristo mu ntebe ye mu ntebe ni ukuvuga ngo intebe y'ubwami ya Dawidi niyo mpamvu azamuha ububasha ku bihugu byose kuko ubwo bubasha ku bihugu byose mu ngoma y'imyaka 1000 bukomoka he ku ntebe y'ubwami ya Dawidi ariyo n'intebe y'ubwami ya Yesu Kristo ni ukuvuga ngo ku ntebe ya Kristo ububasha bwa Kristo ku ntebe y'ubwami ya Dawidi niho haje ububasha bwo kugenga butegeka mu bumbe w'isi yose kandi kuri iyo ntebe y'ubwami Yesu Kristo azicarana n'uzanesha umugisha uraho urakomeye cyane mu buryo kugira ngo mubashe kugira igitekerezo cyabyo hatabayeho gukabya kuko uwo mugisha urakomeye cyane mu buryo usa neza n'umugisha Yesu Kristo yahawe mu ijuru iyo mvuze ngo birabangikanye birasa ni ukuvuga ngo bisobanuye ko birasa bimeze kimwe n'uwo mugisha noneho Kristo niwe mwami utegeka amajuru yose n'isi ariko noneho ubu bubasha ubwo azaha uyu uzanesha nubwira ngo ategeke isi neza uko niko umwana w'umuhungu wa Adamu wa kabiri
azahabwa uwo mugisha wo kuragwa ibintu byose. Ariko Kristo niwe mwami ndetse ni nawe nyiri byose, azategekana na Kristo. Niba Adam hiyo Adam adakora icyaha ngo acumure ku Mana, murumva namwe, umwana wa mbere Adam yari kuzaba ari we azabyara akaba umuragwa wa byose. Noneho Adamu agakomeza kubaho ariko uwo akaraganwa na Adamu. Noneho ushobora kumva ko uyu mugisha urakomeye cyane, kugira mubashe kubyumva neza. Uko umugisha mwawutekerejeho ko ukomeye cyane ni mu bikube na za miliyari na za tiriyoni, kuko mwabasha noneho ubwo muzamubonye ubumenyi mu kumenya uwo mugisha ukuntu ukomeye. Icyo gihe imibare mubonye muzamubonye miliyari imwe twavuga tuti muzaba mubonye agace kamwe ku ijana ujanishije agace gato ka miliyari, ako gace ukagacamo inshuro miliyari ukongera ukagacamo inshuro za miliyoni miliyari, ubwo uzaba ubashije kubona agace gatoya ko kumenya uwo mugisha ukuntu ungana. Ubwo ntabwo ari ugukabya, ariho nibyo ncecetse cyane, kugira ngo ubashe ubikube, wongere ubikube na za miliya na za biliyoni za miliyari, kugira ngo ubashe kumenya uko umugisha ukomeye cyane uzahabwa uzanesha hamwe n'itsinda ry'uzanesha ryo ku munsi wa nyuma. Kuko abo ngabo nibo bazahabwa inkubwe ebyiri za adoption, inkubwe ebyiri zo gucungurwa. Mbere bazabanza bahacungurwe adoption mu mwuka, nuko nyuma yaho ariko guhabwa umwuka wera bahabwa umubiri wa kimarayika. Noneho adoption ya kabiri ni uguhabwa umubiri wahinduwe, umubiri umeze kimwe neza, uhawe ubwiza umeze kimwe neza na Yesu Kristo umucunguzi wacu, kugira ngo twese tubashe kugira ishusho n'imisusire ye. Ni ukuvuga ngo umurimo wa Kristo muri iki gihe cy'iherezo ni ukugira ngo tuzagere ku gutungana. Abo mu gisekuru gitambutse ntibabashije gutunganywa tudahari. Nuko rero muri iki gihe cy'iherezo hamwe n'itsinda ry'iki gihe cy'iherezo na mesaje, nibwo itorero rizagera ku gutungana, rizagera ubwo rigira abana b'abahungu n'abakobwa b'Imana bafite imibiri yahawe ubwiza y'iteka kandi imeze kimwe n'uwa Yesu Kristo umucunguzi wacu, bari mu shusho no mu misusire ya Yesu Kristo. Nuko bityo nibwo ikiremwa muntu kizaba gisubijwe mu shusho n'imisusire y'Imana ariyo Yesu Kristo. Ikiremwa muntu kizaba gicunguwe mu guhabwa, mu gusubizwa mu shusho no misusire y'Imana. Ishusho y'Imana ni umubiri wa kimarayika wa Kristo, naho imisusire ifatika y'Imana ni umubiri ufatika uhawe ubwiza wa Yesu Kristo umucunguzi wacu. Nuko bityo niko tuzasubizwa twese mu murage w'Imana, kandi tuzaraganwa na Kristo ibintu byose, kandi tuzabana na Kristo marayika mesaje wo ku munsi wa nyuma, ari wa marayika utarusa n'abandi, kuko we ni marayika mesaje wa dispensation w'igihe kinini. Kandi marayika wa dispensation aruta inshuro zirindwi karindwi marayika w'igisekuru. Ni ukuvuga ngo
aruta abamarayika barindwi bose b'ibihe birindwi by'itorero bashize hamwe ntibabasha kungana na marayika umwe wa dispensation. Message wa dispensation kubera iki muri marayika wa dispensation w'igisekuru abafite agace gato k'igisekuru gusa ntabwo yavuga ko azanye ubundi butumwa bwa dispensation bushya. Noneho twumvise aho twisanze muri iki gihe cy'iherezo mu mubiri w'ibanga wa Kristo. Twisanze ahantu havuzwe ko itorero ry'umwami Yesu Kristo rizaba riri rikamenya umwanya ryagenewe muri iki gihe cy'iherezo mu gisekuru kiwe rikomeza imfuruka kandi ni n'igihembwe igihembwe cy'ubwongo bwa Kristo, igihembwe cy'umutwe cy'ubwenge bwa Kristo niho hakorera mu gihembwe cy'igisekuru kiwe rikomeza imfuruka. Ntabwo ari ibitekerezo by'umuntu, nta n'ubwenge n'ubuhanga bw'umuntu, ahubwo n'ubwenge bwa Kristo umucunguzi wacu. Naho ibindi izindi ngingo zose zigize umubiri w'ikiremwa muntu arizo zishushanya umubiri w'ibanga wa Kristo, murumva namwe, ibirenge biranyeganyega, amaboko nayo akanyeganyega, ijosi naryo riranyeganyega, akanwa ururimi rukanyeganyega, amaso akanyeganyega, ariko igihanga ubwonko ntabwo ubwo bunyeganyega. Ukunyeganyega kose ubwonko bugira nta muntu wabibona, biba bihisha imbere, umuntu ntabibona. Ntabwo byo ari ibintu bijyanwa n'uko abantu babirora babireba. Ibihe birindwi by'itorero mwe mwashobora kubona hariho kunyeganyega gukomeye, ariko none ubu igisekuru cy'ubwonko cy'igihanga mu mubiri cy'umutwe mu mubiri w'ibanga wa Kristo byose biba bituje, bigaragara ko bicecetse, ariko ubwenge ubwonko nibwo butegeka bugenga umubiri wose. Nuko rero igisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka ni igisekuru cy'umutwe cy'ubwenge bwa Kristo cy'ubwonko mu mubiri w'ibanga wa Yesu Kristo. Nuko rero uguhishurirwa kw'ibi bintu byose bigomba kubaho biza biturutse mu bwenge bwa Kristo, mu gihanga cya Kristo. Noneho umurimo wose ukorwa muri iki gihe cy'iherezo uturuka mu bwenge bwa Yesu Kristo, mu bitekerezo biturutse ku Mana byoherezwa mu itorero ry'umwami Yesu Kristo. Nuko niyo mpamvu umuntu ahabwa igitabo gihesha uburenganzira, igitabo cy'ibimenyetso birindwi ngo akirye gihinduka umubiri muri we, igitabo cy'ibimenyetso birindwi, noneho ibyo bikirimo akavuga ijambo ry'ubuhanuzi, akavuga ubutumwa bukubiye muri icyo gitabo, akamenyekanisha ibintu uko bigomba kubaho bikurikirana muri iki gihe cy'iherezo. Noneho dushobora kumva impamvu ki itorero ry'umwami Yesu Kristo muri iki gihe cy'iherezo ku bantu benshi biragoye kurimenya, bakaryitiranya n'amatsinda yatandukanye kuko ni igisekuru cy'iteka kibuye rikomeza imfuruka. Noneho imigisha yose yari hariya mu bisekuru byatambutsira aha mu gisekuru kibuye rikomeza imfuruka, kuko ni igisekuru cy'urukundo rwa kimana, mu rukundo rw'Imana harimo byose, imbaraga zose, amaverti yose ari mu bihe birindwi by'itorero. Nuko rero byose bikusanyirizwa hamwe mu gisekuru gitunganye, harimo n'ubutumwa butunganye n'ishyanga ritunganye kubw'amaraso ya Kristo, ndetse mu gisekuru gitunganye, igisekuru kimwe rikomeza imfuruka, aricyo gisekuru cy'urukundo rw'Imana. Mu yandi magambo ni igisekuru cyahera hahera cyane h'umubiri w'ibanga wa Kristo. Noneho dushobora kumva aho twisanze mu mubiri w'ibanga wa Yesu Kristo umucunguzi wacu. Buri mesaje afite umurage ukomeye ariko utuzuye,
atari wose. Ariko ku munsi wa nyuma hari isezerano rivuga ngo unesha unesha zaragwa ibintu byose kuko Kristo yarazwe ibintu byose noneho ni murebe abisangiye nuzanesha ku munsi wa nyuma umurage we ariko buri wizera nawagira agira uruhare mu murage wa kimana naba ndetse na buri ntore zo mu bisekuru byatambutse buri message gusa abafitanye ibyasangira nabitsinda bwe ariko uzanesha ku munsi wa nyuma we afitanye isano n'amatsinda yose yo mu banyamahanga ndetse no kubaheburayo nabo iyo niyo mpamvu azaba ari message wo mu itorero ry'umwami Yesu Kristo ryo ku munsi wa nyuma mu gisekuru cy'ibikomeza imfuruka uwazaba ari message w'abaheburayo nabo neza nkuko ubutumwa bwiza bwaje mu banyamahanga buvuye mu baheburayo bice muri Paulo na Petero abanyamahanga iminyera ibiri bazabusubiza mu baheburayo igihe hazaba ari ubukozi bwa Mose na Eliya none dushira kubona ubutumwa bukomeye cyane kuzaragwa ibintu byose ku munsi wa nyuma uwo ngo ni uzicara na Kristo Kristo azamwikiza ku ntebe ye hamwe nawe kakwa kundi data yicaje Yesu Kristo mu ntebe ye yo mu ijuru y'ubwami nibwo bwabaye bwa mbere habone ku muntu afite umubiri ufatika yicere mu ntebe y'Imana y'ubwami ariko ari umubiri wahawe ubwiza buzaba ari ubwa mbere ubwo umuntu azicara mu ntebe ya Dawidi y'ubwami ariko afite umubiri wahawe ubwiza ntebe y'ubwami ya Dawidi yakomeje kubera aho ntawuyicayeho imyaka ibihumbi irashize ariko izicarwaho bundi bushya izongera ikore vuba bidatinze cyane mu ngoma y'ubwiza y'imyaka igihumbi kandi aho niho hazaba ububasha bwose bw'imana ku ntebe y'ubwami ya Dawidi aho ngaho niho ububasha buzakwirakwira hose imbaraga n'ububasha bw'imana kuva ku ntebe y'ubwami y'imana ibira aho bizoherezwa ku ntebe y'ubwami ya Dawidi ububasha bwose n'imbaraga zose Kristo niwe uzaba arimo yohereza izo mbaraga ubwo bubasha kuko yabuhawe izo mbaraga zazohereza mu ntebe y'ubwami yo ku isi kugira ngo ategeke umubumbe w'isi wose ni ukuvuga ngo ububasha bwose n'imbaraga zo gutegeka umubumbe w'isi izo mbaraga zizaba zirimo zikorera mu ntebe y'ubwami ya Dawidi kandi umugisha w'umurage w'ubufura ari wo wagenewe Yosefu ugakomeza kuri Efurayimu kuko itorero rihagarariwe na Efurayimu murumva umugisha w'umurage w'ubufura uwo ufitanye isano n'ubwami ingoma y'imyaka igihumbi murumva namwe aho uwo mugisha ukomotse ni mu itorero ry'umwami Yesu Kristo kandi aho ngaho niho hazaba hariho umugisha w'umurage w'ubufura ariwo mugisha w'inkubwe ebyiri niyo mpamvu hazaba hariho ubukozi bubiri bw'imyera ibiri hazaba harimo n'umugisha w'inkubwe ebyiri ku mubiri wa kimarayika n'umubiri ufatika wahawe ubwiza w'intore z'Imana ndetse n'uwa buri marayika mesaje w'umwami Yesu Kristo mu itorero ry'umwami Yesu Kristo bafite imigabane ibiri kuko bafite umugisha w'umurage w'ubufura kuko ari wo mugisha w'inkubwe ebyiri ni umugisha ufitemo inkubwe ebyiri niyo mpamvu bazaba bafite umugisha w'inkubwe ebyiri w'izina izina ry'umwami Yesu Kristo ndetse n'izina rishya ry'umwami Yesu Kristo ndetse bafite umugisha wo kuza kwa mbere kwa Kristo nk'umwana w'intama w'Imana ndetse bafite no kuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intare yo mu muryango wa Yuda murumva byose ko ari bibiri bibiri mu itorero ry'umwami Yesu Kristo kuko rifite umugisha w'umurage w'ubufura kandi muri wo harimo abana bose b'imfura b'Imana banditswe mu ijuru mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama ibyo byose birihe mu itorero ry'umwami Yesu Kristo mu gisekuru none twakumva ari umugisha w'inkubwe ebyiri mu itorero ry'umwami Yesu Kristo
haba ari ubukozi kimwe n'umubiri wa Teofania kimwe n'umubiri wa ubwiza ari watugiye guhabwa byose ni bibiri bibiri imigisha yose yikubije kabiri kwitorero by'umwami Yesu Kristo gumana n'ijambo igitabo cya 14 ndiho ukomeye giterane cy'abakozi b'Imana noneho turebe urupapuro rw'ijana na 146 mu gitabo cy'ibimenyetso birindwi haraba ngo muri ako ka mwanya shitani izamanuka ivuye mu ijuru ikinjira mu muntu umwuka we azazamuka nawe yinjira mu muntu aho rero twongeye kandi kubona isezerano ryo kuza k'umwuka wera mu mubiri w'umuntu ku rupapuro rwa 256 mu gitabo cy'ibimenyetso birindwi ubwo umwami wacu azagaragara ku isi azaza ku ifarashi yera nk'urubura mu mwuzuro azaba ari Emmanuel neza neza ijambo ry'Imana ryabaye umubiri mu mugabo ubashije guhura n'uwo mugabo nitumubona uzaba uhuye n'umwuka wera wabaye umubiri muri uwo mugabo muri iki gihe cy'iherezo ku rupapuro rw'ijana na 31 noneho Yesu ku isi yitwaga umucunguzi kuko igihe yari ku isi yari umucunguzi ariko igihe yanesheje urupfu na kuzimu akabinesha akazamuka noneho yahawe izina rishya iyo niyo mpamvu bazavuza induru baboroge ntacu bazahabwa namba bizahishurwa mu guhinda kuri rw'inkuba ubwo bwiru aje ku ifarashi agomba kugira ikintu gihindura itorero ibyo murabizi neza agomba kubaho ikintu noneho ntawigeze asobanukira iryo zina keretse we ubwe yambaye umwenda winiswe mu marasi izina rye yitwa jambo ry'imana yanshinga y'imana ngabo zo mu ijuru zimukurikira ziri ku mafarashi yera zambaye imyenda yera cyane kandi itanduye mu kanwa ke havamo inkota ityaye kugira ngo ayikubitisha abantu azabaragiza ngo niyicuma akandagira mu mujinya w'imana mu mujinya w'imana w'inkazi kandi uwo niwo mujinya w'imana ishobora byose umwambaro wanditseho izina ryitwa umwami w'abami n'umutware utwara abatware ibyahishuye 19:13-16 uwo ni mesiya uwo ni buraho aha turimo turabona uyu uhetswe n'ifarashi yera mu byashyizwe 19 ubu ni Kristo aje mu itorero rye afite izina ritazwi n'umuntu wese aje mu itorero afite izina ridasobanukiwe umuntu n'umwe adasobanukiwe keretse wowe wenyine gusa Levira burana namwe yaravuze ati ubwo umwami wacu azagaragara ku isi azaba ari Emmanuel mu mwuzuro azaza ku ifarashi yera azaba ari Emmanuel mu mwuzuro ijambo ry'Imana ryabaye umubiri mu muntu ijambo ni ya nshinga ya verbe ahora noneho veamos en la página 100 turebe ku rupapuro rw'ijana 66 Parrafo 14:25 umurongo wa 14:45 none ubu maze gusaza naratekerezaga nti mbega hazabaho ubundi bubyutse ariko iburengerazuba hazaza uhetswe n'ifarashi yera tuzongera kandi muri inzira tuyikemo turi ku ifarashi neza ibyo biratunganya biri hafi cyane neza mbega ukuntu tubyiteguye murumva ibyo ni isezerano noneho uhetswe n'ifarashi yera yo mu byahishuye 19 De dónde está establecido Mbega byateganyijwe ko azaturuka he iburengerazuba kandi iburengerazuba ni muri kontine y'Abanyamerika ni muri Amerika umwami hagati mu itorero rye yakomeje kuba ari mu mwuka wera igihe cyose ari mu itorero rye ariko mu gihembwe cya nyuma cy'abanyamahanga bizabera iburengerazuba nk'uko ibihe birindwi by'itorero y'abanyamahanga igihembwe cyabo cya nyuma ni Laodicea igisekuru cya 7 cyabereye mu majyaruguru ya kontine y'Amerika mu 1965 ku itariki 28 mu kwezi kwa 11 murumva hari habura ukwezi kutuzengwa agende
atangaza ko azaza uhetswe n'ifarashi yera kandi avuze ngo azaturuka iburengerazuba ubwo ni uzazana ububyutse bwo ku munsi wa nyuma uhetswe n'ifarashi yera mu bizashyo 19 ni uzana ijwi ryo guhinda kuri ibi by'inkuba ngo niwuvuga akoresheje ijwi ryo guhinda kuri ibi by'inkuba guhinda kuri ibi by'inkuba niko kuzahitorero ububyutse ahora noneho en la página 212 del libro de rupapuro rwa 212 igitabo cy'ibimenyetso 7 haravuga ngo kugeza n'ubu umugeni ntabwo byutse aragira todavía no ha habido allí ningún avivamiento de Dios para sacudir estamos esperando eso se necesitarán esos siete truenos misteriosos para despertar el los mandará lo azazohereza yarabisezeranije noneho ni munsi ububyutse bwo ku munsi wa nyuma mu itorero hanyuma y'ibihe by'ingwa by'itorero na message wa karindwi ububyutse bwagenewe uhetswe n'ifarashi mu bya 19 kandi ubwo bubyutse n'ubwi uguhinda kuri ndwi kw'ingwa ku byashyirwa igice cya 10 kandi uguhinda kw'ingwa n'ijwi rya Kristo mariko ukomeye amanutse avuye muri ijuru noneho ese jinete trae uyu hezwe n'ifarashi yera aje afite izina nta muntu n'umwe urisobanukiwe kandi uhezwe n'ifarashi yera aje aturutse iburengerazuba kubera iki turebe muri Yesaya 59:59 ¿Cómo puede venir? Uyu hezwe n'ifarashi yera azava iburengerazuba gutafite izina rishya ridafite umuntu n'umwe urisobanukiwe 59:19 ugakomeza rero ku 17 naho tuhasome yambara gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza yambara agakiza nk'ingofero akaba nk'ingofero yambara n'imyenda yo guhora ayigira imyambaro yambika umwete nk'umwitero azabitura uko ni uguhora azabitura ibihwanye n'ibyo bakoze abanzi be azabitura uburakari n'ababisha be azabahora kandi n'ibirwa azabiha inyitura ni ukuvuga ngo ku nkengero y'inyanja inkengero y'inyanja hariho akaga gakomeye muri iki gihe cy'iherezo isi izashyuha noneho urubura ruyaga noneho amazi yo mu nyanja agira ati azamuke noneho inkengero z'inyanja hari akaga gakomeye nibwo bazubaha izina ry'uwiteka uhereye iburengerazuba kubera iki iburengerazuba niho hazaturuka uhetswe n'ifarashi yera yo mu byashyo 19 afite n'izina nta muntu n'umwe urisobanukiwe bakubaha icyubahiro cye uhereyeho izuba rirasira kuko azaza nk'umugezi uwo ni antikristo uzaza ku ifarashi y'urwirungu y'ikijuju igaragara mu byashyo 6 nuko Kristo Dios levantará bandera dice más el espíritu de Jehová levantará bandera contra él ariko umwami azaza muri bendera ryo kumurwanya umwuka w'Imana azahagurutse ibendera ryo kurwanya umwanzi iryo bendera rizazamuka mu izina ry'Imana izina rya ndiho kuko uhereye iburengerazuba nibwo bazubaha izina rya Yehova También en el capítulo 52, verso 6, dice, Isaías, por tanto, mi pueblo sabrá mi nombre por esta causa en aquel día, porque yo mismo que hablo, he aquí, estaré presente.
Si continuamos viendo diferentes dukomeje kureba ibyanditswe byinshi bindi escritura encontraremos turasanga grandes cosas ibintu bikomeye. Dice el verso 62 de Isaías, verso 12, entonces verán la gente la justicia y todos los reyes tu gloria. Y te será puesto un nombre nuevo que la boca de Jehová nombrará. Y serás corona de gloria que la mano de Jehová y diadema de reino en la mano de Jehová. Kandi uzaba ikamba ry'ubwiza riri mu ntoki z'Uwiteka n'igisingo cy'ubwami kiri mu ntoki z'Imana yawe. None Imana no mu isezerano rya kera no mu isezerano rishya irimo iravuga kuri iri zina rye. Noneho reka turebe uhetswe n'ifarashi yera mu byashyizwe 19 aje afite izina nta muntu n'umwe urisobanukiwe. Reka turebe en el libro de los sellos página igitabo cy'ibimenyetso birindwi ku rupapuro rwa 7. Dice magana 277 pedimos el espíritu santo venga ahora mismo el jinete del verdadero turasaba ko umwuka wera yaza nonaha uhetswe n'ifarashi yera nonaha mu gihe Kristo azaba ahanganye na Antikristo we azahamagara be noneho umunsi buke haravuga y entonces ponerse la vestidura de kugira ngo yambara umwambaro w'ubugingo bw'iteka wera ngurura ari uzahabwa uzagutanzwe n'umukwe umukwe azawuha umugeni imyambaro yera azazana uyu uje ahetswe n'ifarashi yera ugaragara mu gice cy'19 yitsindarizanye nawe nitorera umugeni umwami Yesu Kristo. Entonces noneho umunsi umwe bashobora kuzamurwa mu ijambo ryahamirijwe mu gihe cy'umuzuko n'igihe cyo kujya mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama. Uyu mugisha wose n'izina rizaza hamwe n'ijambo ryahamirijwe rizaza muri iki gihe cy'iherezo ni isezerano riturutse ku Mana ku itorero rye. Lo cual luego verá el pueblo. Uwo mugisha nyuma abaheburayo bazawubona. Murumva hano? En el aha libro de citas página mu gitabo cy'imirongo 22 igice cya 26 al principio na 276 haravuga cuando vean a Jesucristo viniendo por la noche. Igihe bazabona Yesu Kristo aje kumugeni bazavuga bati ni murebe dore Imana tuzari dutegereje dore ni we ariko ntaje wabo aje kumugeni aho umugeni wari tuje ku rupapuro rw'ijana 146 párrafo 394 dice urupapuro rw'ijana 194 nzamwandika w'izina ryanjye rishya es mejor dejar eso ni byiza kuba ibyo tuba tubiretse gusa ngo ibyo tukaba tubituje. Nibyo ni byiza cyane imwitegereze neza ni we aho ni umwe mu kinyabumwe osengiriye ni ukuvuga ngo nzandika kuri we ntabwo ariko nzandika kuri bo ahubwo nzandika kuri we umwe izina ridafite n'umwe urisobanukiwe ngeretse gusa uwo wari hawe. Será escrito sobre noneho iryo zina rizandikwa ku uzanesha izina rishya kandi uzanesha agomba kuba ari umuyobozi mu itorero rya Yesu Kristo kandi azaba ari umuyobozi wa nyuma mu itorero ry'umwami Yesu Kristo ni marayika w'umwami Yesu Kristo uje afite ikashe y'Imana nzima kandi ikashe y'Imana nzima ni umwuka wera muri marayika uyu ni umwuka wera azaba umubiri
aga sohoza ibya ishuwe karindwi marayika uzamukaho izuba rirasira kandi akaba afite ikashe y'Imana nzima no kuvuga ngo aje afite umwuka wera wigaragariza muri we kuko umwuka wera uzaza uri muri bo wabaye umubiri uri mu bigaragaza nuko mbere azabanza ahamagara intore zo hagati mu banyamahanga nuko hanyuma ahamagara n'intore zo mu ishyanga ry'abaheburayo ariko de ese nombre ubwirubwira izina uwo azabugumana kugeza ubwo azahindurwa nuko hanyuma kugeza guhindurwa kubaye hanyuma nibwo tuzabasha kumenya mu buryo bwagutse ubwirubwiryo zina no kwigaragaza ko umwuka wera Kristo uhetswe n'ifarashi yera byashyi 19 noneho nitumara guhindurwa ubwo tuzasobanukirwa mu buryo busesuye neza ubwiru bw'uko kugaragazwa ni nabwo tuzanasobanukirwa izina rishya rya Yesu Kristo ryo Yesu Kristo azandika ku uzanesha ari we marayika w'umwami Yesu Kristo aho niho hari ibanga ubwiru bukomeye cyane bwo ku munsi wa nyuma iyo niyo mpamvu umurimo uwo azaba arimo akora ntabwo azaba ari ibikorwa by'umuntu ahubwo azaba ari umurimo w'umwuka wera wigaragariza muri we iyo niyo mpamvu tubona ko umwuka wera azaba arimo ashira ukwemera icyaha mu bantu abazumva izina ubutumwa bwe n'abantu bazaba barimo babona Kristo abantu bazemezwa ibyaha n'umwuka wera kuko abantu bakeneye Yesu Kristo nk'umucunguzi wabo umuntu wese ku giti cye nuko rero hagati mu itorero ry'umwuka wera hagati mu itorero hazaba hari umwuka wera bwa nyuma wigaragaza biciye mu mubiri w'umuntu wa marayika w'umwami Yesu Kristo ari wo wavuzweho na Reverend William Branham ko azaba ari umuhanuzi uyu marayika ni umuhanuzi niko Reverend William Branham yavuze kandi guhishurirwa kose kugomba kuza guturutse mu muhanuzi noneho itorero ry'umwami Yesu Kristo rifite isezerano ko rizahabwa guhishurirwa ko guhinda kuri inguba ko rizahabwa guhishurirwa ko guhinda ikimenyetso cya karindwi ko rizahabwa ubwishyurwa ku izina rishya ry'umwami Yesu Kristo noneho rero rigomba kuba rifite umuhanuzi urikorera akariha ijambo muri iki gihe cy'iherezo ridahawe umuhanuzi rero bagomba gutegereza ko haza guhishurirwa guturutse ku mana ku itorero ry'umwami Yesu Kristo noneho Imana yananirwa mu gusezeranya ikintu ntinanirwe kubona igikoresho izanamwo uko guhishurirwa Imana ntinanirwa iburengerazuba niho hazaza uhetswe n'ifarashi yera uwo azaba ari Kristo umwuka wera wabaye umubiri mu mugabo bizabera iburengerazuba azaba ari umugabo w'iburengerazuba noneho kuko hamaze kubona uw'iburengerazuba ariko mu gisekuru cya karindwi muri Amerika y'iburengerazuba noneho hasigaye gusa Amerika Latine na Karayibe rero azaba ari uw'iburengerazuba umunyamerika Latine na Karayibe afite umwuka wa Kristo muri we aduha ubumenyi bw'ibintu byose uko bigomba kubaho bikurikirana vuba bidatinze kandi umwuka wera azatuma ibyanditswe biba bisesuye kuri twe azaduhishurira ibyanditswe mu buryo busesuye kuri twe twese ibyanditswe bizaba bisesuye kuri twe noneho tuzavuga tuti mbega ukuntu byoroshe mbere ibi bintu ntabwo nabisobanukirwaga gumana n'ijambo igitabo cya 14 Yesu Kristo asura abantu barimbutse ku bantu barimbutse no ku itorero no ku bari b'abapfapfa ubwo kurura kwa gatatu naho kuzahagera aha arimo aravuga ati neza ndimo ndubaka igicaniro kugira ngo uwundi aze agikorereho hari n'igihe najyanwa mbere yaho ariko biri hafi cyane mu buryo ubusaza ntibwanyica nubwo mfite imyaka 54 ntabwo nzicwa n'ubusaza kugeza ubwo uwo azaba ari aha nkaba bakandasa cyangwa bakanyica mu bundi buryo ikindi kikanyica ariko ubusaza bwo ntibwanyica kugeza ubwo azaba yashitse
noneho wenda ngisinza muhikaze ari ku butumwa buzaha ikaze kuri Yesu Kristo abantu bose neza nkuko Yohana Umubatiza yabaye integuza yo kuza kwa mbere kwa Kristo ubu butumwa buzaba integuza yo kuza kwa kabiri kwa Kristo Yohana yaranguruye ati dore umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi neza birasa muri byose nzi uko bizaba bimeze bizaba bisa neza n'ibyabaye kuri Yohana Umubatiza na Yesu noneho la tercera etapa es ubu kurura kwa gatatu los perdidos no kubazarimbuka kuzabakoraho no kwitorero abanyamadini noneho no kumugeni no kuvuga ngo abazarimbuka batazemerera Yesu Kristo nk'umucunguzi wabo ndetse n'itorero abari muyoboka mana ry'abakristo bose ndetse abo ngabo ni baba bari babapfapfa ndetse no kumugeni umwari w'umunyabwenge ufite amavuta mu matabaza yabo bafite umwuka wera noneho dice que hará noneho haravuze ngo maravillas gukurura kwa gatatu azaba ari gukorwa ku bitangaza bikomeye cyane noneho reka turebe esos milagros ibyo bitangaza n'ibimenyetso aho bivugwa en la página 136 del libro de citas. Mugitabo kimirongo yakusanyirijwe hamwe ku rupapuro rw'136 predicado en el babazaga ibibazo n'ibisubizo habwirizwa mu mwaka w'1964 mu kibazo yabajijwe ella tendrá todo poder mbega umugeni imbere yuko Yesu aza levantar muertos y bazahabwa imbaraga z'umwuka wera mu buryo bakora ibitangaza no kuzura bapfuye nibindi bintu byinshi ngibyo imvura y'itumba n'imvura y'umuhindo cyangwa se imvura y'itumba n'iy'umuhindo n'ibihumbi 144 by'abayuda ese abakozi b'Imana bose bazahabwa izo mbaraga cyangwa se dutegereje kuza kwe gusa noneho imvura y'itumba ibihumbi 144 by'abayuda oya ibyo byo ni igihe cya Mose na Eli nicyo gihe ibitangaza bizaba noneho aho hazaba ariho ibitangaza byo gukurura kwa gatatu munsi y'ubukozi bw'imyera ibiri munsi y'ubukozi bwa Mose na Eliya ibintu bakomeje gushakashaka cyane abanyamadini b'abapantekote babishatse imyaka ibihumbi ibyo bizaba ibitangaza mu gihe cya Mose na Eliya gusa dutegereje kuza k'umwami papuro rw'138 mu gitabo cy'imirongo yakusanyirijwe hamwe murongo 36 dice wa 12:36 aravuga ngo azohereza abamarayika be bazakusanyiriza hamwe intoreze mu mfuruka enye uhereye ku mpera y'isi ukageza no ku mpera y'ijuru kuva ku mpera y'isi no ku mpera y'ijuru ngo arimo aravuga ku muzuko n'izamurwa kuzamuka wazatumisha abamarayika be ngo bajye gukusanyira hamwe rimwe na rimwe mutekereza ngo bamarayika ngo ni bande ni ba mesaje bazabakusanyiriza hamwe bazabashyira hamwe ni ukuvuga ngo bazabakusanya babashyire hamwe uhereye ku mpera y'isi no ku mpera y'ijuru iryo jambo uko niko rimeze kandi icyo gihe niko ijambo rigomba kugaragara ku isi murumva mwe murabyumva neza ijambo ryavuzwe aha noneho rikagaragara noneho dushobora kumva aho ibyo bibera igihe cy'ibitangaza n'ibimenyetso bikomeye cyane mu gihe cyo gukurura kwa gatatu nuko hanyuma Kristo azaba amaze kuzuza umubare w'abagize itorero rye agahaguruka akava ku ntebe y'ubwami ya Data agafata igitabo kimuhesha uburenganzira muri byose akakibumburira mu ijuru agakora umurimo wo kwaka yisubiza ibye ibyo byose bigahita bibera mu gihembwe cyo kwaka yisubiza ibye dushobora kumva ko uku gukurura kwa gatatu azaba ari ukugaragazwa kw'imbaraga z'Imana mu buryo bukomeye mu rukundo rw'Imana kandi bizaba ari ku bw'ineza y'umugeni bizaba ari ku bw'itorero abanyamadini ndetse bizaba ari kubw'abantu bose bo mu isi abazarimbuka bo nta mahirwe bazagira y'agakiza ndetse n'abantu bose bo ku isi kuko Yesu Kristo icyo gihe azaba yamaze kuva ku ntebe y'ubwami yo kwingingiraho noneho turi mu gihembwe cy'ingirakamaro cyane ubwo Yesu Kristo arimo ahamagara agakusanyiriza hamwe intore ze
zo mwitorero rye abanditswe mu ijuru mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama nuko akadutegurira uguhindurwa kwacu kandi intore la palabra mukumva ijambo ari byo Yesu Kristo yavuze intama zanje zumva ijwi ryanjye zikangurikira Yohani 10:27 ntabwo ari ngombwa ko bo babona ibitangaza ngo babone kwizera ahubwo bo kumva ijwi rya Kristo ijambo rya Kristo es con su palabra que Cristo llama y junta a sus escogidos Yesu Kristo hamagaza ijambo rye akusanyiriza hamwe intore azahatumisha abamarayika b'ijwi rikomeye ry'impanda akusanyiriza hamwe intore ze Matayo 24:31 murumva icyo ni ijwi rikomeye ry'impanda ijwi rya Kristo kuko ariko intore zo ku munsi wa nyuma zihamagarwa nk'uko yabigenje mu biseko byatambutse biciye mu ijambo rye rivuzwe Kristo biciye mu mwuka wera ariko binyuriye muri ba mesaje be akabamenyesha ibintu bagombaga kumenya byo bagombaga kumva biciye mu kubwirizwa k'ubutumwa bwiza bwa Kristo nuko rero biciye mu kubwirizwa k'ubutumwa bwiza bw'umuntu kimwe no kubwirizwa k'ubutumwa bwiza bw'ubwami niko intore zizaba zirimo zumva kandi ibyo zagombaga kumva kugira ngo bahamagarwe bakusanyirizwe hamwe nuko baronke kwizera kubahesha guhindurwa mu buryo bwo mu mwuka no kwanyuma babashe no guhindurwa mu buryo bw'umubiri nuko rero ubu turi mu gihe gikomeye ndetse cyiza cyane ubwo Kristo ubu muri iki gihe azaba ari masura aho abarimbutse bari na soza igihe cyo kwingingira ariko Kristo yakomeje kuba ari mu itorero rye aha kuri uyu mubumbe w'isi mu buryo bw'umwuka wera yigaragaza biciye muri buri mesaje yigaragariza mu itorero rye uko niko Kristo yigaragariza mu itorero rye mu buryo Kristo yigaragariza buri muntu wese biciye mu mbatizo w'umwuka wera igihe umuntu yaronse umubiri wa kimarayika hariho umubiri umeze nk'uwo w'abamarayika buri gihe kugira ngo kugaragara kwa Kristo kube kuri mu muntu ndetse no kugira ngo Kristo yigaragarize mu itorero rye hagomba kubaho umubiri umeze nk'uwo w'abamarayika umubiri w'abamarayika uroherezwa kugira ngo utange ubumenyi bw'ibintu bigomba kubaho neza nk'uko mu baheburayo imana kugaragara kwayo kwari kuhari kwigaragaza kw'imana kwabaye ariko yakeneraga umubiri umeze nk'uwo w'abamarayika witwa marayika wa yehova ariyo mana mu mubiri we wa kimarayika ari we Kristo Kristo mu mubiri we wa kimarayika mu mubiri we wa Kristo umubiri umeze nk'uwo w'abamarayika ariko wa Yesu Kristo noneho turimo turabona ko ndetse kandi uko ibihembwe by'itorero byagendaga bikurikirana hakomeje kuboneka imibiri y'abamarayika imibiri y'abamarayika mesaje yigaragaza mu mubiri w'umuntu kugira ngo bityo ukugaragara kw'Imana kube kuri hagati mu itorero rye kandi bityo akazana ubutumwa bwagenewe buri gihembwe cyangwa se buri gihembwe cy'itorero ry'umwami Yesu Kristo turi mu bihe by'ingenzi cyane kuruta ibindi bihe byose byabayeho niba kugaragazwa kwa Kristo mu mwuka wera kwari gukomeye mu gihe cy'intumwa za Yesu ndetse no mu gihe cy'igisekuru cya mbere igisekuru cya kabiri cya gatatu cya kane cya gatanu cya gatandatu n'icya karindwi ibyo rero bikuba inshuro za miliyoni nuko hanyuma imibare wamaze kubona wakubye za miliyoni wongera uyikube za miliyari ubwo nibwo uzabona akavungukira gato k'igice cya za miliyoni kw'ibyo Kristo adufitiye mu gihe cyacu kandi mbibabwiye nto ndakabije kuko mwebwe ntimuzi ibyo ari byo ariko njye inzi icyo ari cyo
pero ustedes ariko namwe mu buryo bugenda bukurikiranaho muzagenda mumenya icyo el misterio ububwiru que obra burimo bukora muri gihe cyacu cyaricyo kuko habayeho ubwiru bwakoraga muri buri gisekuru kugira ngo buhamagare kandi bukuzemeze hamwe intore bityo babashe gukora icyo gisekuru cy'itorero nuko babashe gushyirwaho ikimenyetso mu bwami bwa Kristo abanditswe bose mu ijuru mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama mu ijuru habagaho ubwiru bwa buri gisekuru ubwiru bwari Kristo hagati mu itorero rye yishe n'ishura biciye muri buri marayika mesaje nuko nuestro tiempo. Uko niko bimeze no mu gihe cyacu. Cuando mu gihe Dios permita. Imana que se ha dado a conocer el misterio del séptimo sello. Yemera ko tuzamenya ubwirwe ikimenyetso cy'akarindwi. Todos vamos a decir. Pues tuzavuga tuti. Y esto tan sencillo era. Ubwirwe ikimenyetso cy'akarindwi bwari bworoshye cyane gusa. Gutya. Tiene que ser sencillo porque ugomba kuba bworoshye kuko kuza kwa mbere kwa Kristo nako kwari buciye bworoheje cyane ndetse kuza kwa mbere kwa Kristo kwari koroheje cyane iriya n'ubwirwo kuza kwa kabiri kwa Kristo nako kugomba kuba koroheje buciye bugufi la página ku rupapuro rwa 472 haravuga mu bitabo by'iminyetso 7 dice esto muestra que viene de bigaragara ko biturutse ku mana kuko turimo turabona bihuye neza n'amasezerano y'Imana y'ubutumwa bw'igihe cy'iherezo nimwitegereze neza ubutumwa bw'igihe cy'iherezo iki kimenyetso nuko bwa kimenyetso cha karindwi el séptimo sello ikimenyetso cha karindwi n'ubutumwa bw'igihe cy'iherezo él nos ha revelado los seis sellos. Ya duhishura ibimenyetso bitandatu. Pero no dice nada. Ariko nta na kimwe yigeze avuga ku kimenyetso cya karindwi. El séptimo el sello el kimenyetso cya karindwi ni kimenyetso cy'igihe cy'iherezo. Empiece. Noneho ni gitangira. Ngo kimenyetso cya karindwi ni gitangira. Neza neza nkuko bivuga azaba ari ibanga. Ikimenyetso cya karindwi ni gitangira. Azaba ari ibanga. Cuando comenzó. Ikigihe el misterio ibanga ryo kuza kwa mbere kwa Kristo ryari ibanga noneho no había sido prometido que sería tan secreto ntibyari byarandasezerano cyo kubiza babi ari ibanga cyane kuko bari barabwiwe mu buryo bumvikana neza ko ari umwari uzatwita akabyara umwana w'umuhungu mu yandi magambo azaba ari umuheburayo umwuka wera arimo atanga ubuhanuzi biciye mu muhanuzi Yesaya noneho prometido guhera mu itangiriro byari byarasezeranijwe la mujer ko umugore azagira umwana azagira urubyaro ariwe uzakubita shitana ko mino umutwe kuko bigaragara mu itangiriro gatatu kuri 15 y ahora noneho el misterio de la segunda ubwiru bwo kuza kwa kabiri kwa Kristo por cuya razón hubo n'ubwiru bwatumye mu ijuru aba kwituze n'ubwiru bufitwe no guhinda kuri ni kw'inkuba kugaragara mu byashyu bw'ice cyacu kandi guhinda kuri ni kw'inkuba ni ijwi rya Kristo clamando como yivuga kuko intare yivuga el ángel fuerte marayika ukomeye ariwe Kristo del cielo con umanutse avuye mu ijuru afite agatabo kabumbutse mu kuboko kwe cuando termina su intercesión igihe azabarangije umurimo wo kwingingira azagifata icyo gitabo mu ijuru akibumburire mu ijuru ibyo nibisohora noneho ntabwo hazongera kubaho uhongererwa mu ijuru icyo gihe intore zose zizaba zamaze kugera imbere mu mubiri w'ibanga wa Kristo el sello del tiempo ikimenyetso cy'igihe cy'iherezo gitangira kizaba ari ikintu pero antes de conocer eso ariko ibyo mubanze mu bimenya mwibyo ko mu byashyu gice cyacu mu rongo wa mbere kwa karindwi ukuza kwa marayika ukomeye kwiherezo rya marayika wa karindwi ibanga ry'Imana ryose rizamenyekana turi mu gihe cy'iherezo igihe cyo kubumburwa kw'ikimenyetso cya karindwi murumva guhishurwa kw'ikimenyetso cya karindwi byagenewe igihe cy'iherezo noneho de la escritura biciye mu byanditswe
dushobora kumva ko cada uno de los sellos buri kimenyetso cyose se abre en cuanto a cumplimiento gishurwa mu gihe cyo gusohozwa correspondiente cyabugenewe ico kimenyetso ku rugero ikimenyetso cya mbere hagaragara uhetswe n'ifarashi yera uhetswe n'ifarashi yera ariko ntabwo ari Kristo uwo ni antikristo kandi icyo ni cyagihe guhera mu gihe cy'intumwa za Yesu ugakomeza y por el año ukageza nk'umwaka wa 325 aho todo eso corresponde a ese sello niho hagenewe ico kimenyetso pero sin embargo ariko nanone el libro igitabo todavía está sellado kiracha pero el cumplimiento kiracha shizwe ikimenyetso ariko gusohozwa kw'ibyo bimenyetso byose estado noneho realizándose kuba byamaze gusohora byamaze kubaho byabayeho byasohoye del comienzo byatangiye kuba uhereye igitorero ryatangiye kubaho y qué significa esto ibyo bisobanuye iki que bisobanuye ko el cumplimiento del gusohozwa kw'ikimenyetso cya karindwi azaba ari ibanga mu mwuzuro n'igitangira niko bivuga o sea lo que está abajo no kuvuga ngo ibintu byose bikubiye mu kimenyetso cya karindwi aunque el séptimo sello kabone n'ikimenyetso cya karindwi kizaba gihishe el cumplimiento ugusohozwa kw'ico kimenyetso completamente kizatangira mu buryo neza neza bw'ibanga cyane haravuga ngo ikimenyetso cya karindwi ikimenyetso kigiye kiherezo n'igitangira kizaba ari ikintu kibanga cyane nk'uko bibiri bivuga ariko mbere yo kumenya ibyo mwibuke ibyahishe igice cya cumi umurongo wa mbere karindwi kw'iherezo ry'ubutumwa bwa marayika wa karindwi ubwiru bw'imana bwose buzamenyekana tugeze mu gihe cy'iherezo igihe cyo kuvumburwa kw'ikimenyetso cya karindwi mu cyumweru cyashize hashyizeho icyumweru kimwe nabwirije ubutumwa bwitwa ngo mwicishe bugufi mwicishe bugufi mwibuke ko imana ikorera mu bintu biciye bugufi by'ukuri ntabwo nari musobanukirwa ibyo nari muvuga mu kwicisha bugufi noneho bizaba biciye bugufi cyane umuntu yakwibwira ngo ikintu gikomeye nk'icyo cyabera nk'ifatikani iriya ariko bizaza nk'uko Yohana Umubatiza yaje kandi kije nk'uko umwami Yesu yavutse hariya hari mu kiraro Imana ishimwe isaha irageze dore turahageze bene data noneho por cuanto tiene que ser para ko bigomba kuba bisa byose bijyanye n'integuzo yo kuza kwa mbere kwa Kristo ndetse bikaba bisa n'integuzo yo kuza kwa kabiri kwa Kristo noneho utegurizwa ari bo bategurijwe n'integuzo yo kuza kwa mbere kwa Kristo noneho n'uwategurijwe agategurizwa n'integuzo yo kuza kwa kabiri kwa Kristo noneho byose sencilla bigomba kuba biri mu buryo bworoheje ariko estará obrando ubwiru como todos los otros buzaba burimo bukora neza kubundi bwiru bwose ariko Kristo nasoza itorero rye mu gitabo aricyo gitabo gihesha uburenganzira gitabo cy'ibimenyetso birindwi azakibumburira mu ijuru noneho ubwo bwiru bwose buzahishura revera biri mbura namu yabwirije ku bimenyetso birindwi yavuze estuvo cumpliéndose bajo cada sello ibizaba birimo bisohora muri buri gise muri buri ikimenyetso kabone nubwo Kristo azaba kiri ku ntebe yo kwinyingiraho kandi igitabo gihesha uburenganzira kizaba kikiri mu ijuru noneho kandi kitanabumbuye ariko Imana imwemerera kureba ibizaba birimo bisohora muri buri kimenyetso kuko yemerewe kubireba kandi akavuga kuri ibyo bimenyetso ariko yaravuze ati de todo lo que estaba kubyo yavuzeho ku siendo dado a conocer ibyo yari mamenye amenyesha el dijo todo yabivuzeho ati todavía ibyo byose nanone biracyari mu zagihe muri fitire ariko uko neza niko bizamera umunsi umwe rero estaba era profetizando ibyo yari mahanura y dando a conocer cosas que ya noneho arimo atangaza n'ibintu byamaze kubaho ndetse n'ibindi birimo bimaho muri ico gihe mu gihe cye
nabyo vamos a ver algún reka turebe ahandi hanta mu gitabo cy'ibimenyetso birindwi página 92 del libro de urupapuro rwa 92 haravuga ngo noneho ni todavía está sobre mugihakiri umuhuza kuko mbizi azaba kiri ku ntebe yihongerera ariko umunsi umwe kandi uwo munsi uzaza ntihazaba hakiriho umuhuza uwingingira abandi ariko ubu aravuze ngo aracyari ku ntebe y'ubwami y'Imana twongere turebe ahandi hantu en la página 89 del libro de los sellos dice kurupapuro rwa 89 mu gitabo cy'ibimenyetso birindwi hagati y'urupapuro haravuga ngo ahora todo esto todavía todo esto ariko ibyo byose bizaba mu gihe kizaza biracyari mu nzagi iri joro aracyari nk'umuhuza Yesu Kristo aracyari umuhuza ariko ibi byose nibyo munza gihe murumva ahora miren esto aquí esto de katrebe naha naho 88 dice ahora él viene y sale de la eternidad allá dentro del padre ni kuri 88 turebe doraraja turutse mu iteka ku ntebe y'ubwami ya data aho yahoze aruvugira abantu bingingira ariko aje nk'umwami kugira ngo ategeke amahanga yose azaragize inkoni y'icuma ibihano biri hafi bene data umucunguzi wacu umucunguzi wa bene mwene wacu wa bugufi ibyo bintu byose biratunganye noneho se icyo ni iki ni uguhangana na shitana mukabiriza bahangana akamubwira ati aba bose n'abanjye n'abazuye noneho ababeshyi bose abanyakinyoma n'abononye ijambo bose azabakusanyiriza hamwe na shitani abarimburire mu nyanja yakumuriro byose noneho bikaba biratsembwe bigasembirwa mu nyanja y'umuriro ku rupapuro rwa 90 aravuga ati iyo ni yubire afata igitabo gihesha uburenganzira bwa byose mu byahishwe igice cya gatanu umurongo wa mbere kugeza ku wa 11 iyo yabaye yubire ariko bizaba bikomeye igihe umwana w'intama azabavuye aho murumva ubwo ni ubwiru buhishe mu ijuru uravuga ati se izina ryanjye ririmo ntabyo nzi icyampa izina ryawe rikaba ryaranditswemo isi itararemwa ariko ikintu cya mbere aha kigaragaza ubucunguzi n'umwana w'intama usa n'uwatambwe isi itararemwa noneho afata igitabo ubwiza agikuyeho ibiziriko byari bikiziritse ari byo bimenyetso akacyohereza ku isi kuri marayika wa karindwi akayishurira abantu ni ukuri ko tumeze n'iki kibaho impundu amajwi y'amashimwe za haleluya ishimwe ku mana kuko habonetse ukwiye noneho arimo arivuga cyangwa arimo aravuga undi uzahabwa icyo gitabo gihesha uburenganzira ni nka Dawidi yarimo asanga harimo yivugaho cyangwa se na Yesaya nawe ariko yarimo avuga undi ariko ibyo byose ni mu shusho n'ingero ibyo byose bigomba gusohora nk'ishusho n'ingero muri marayika mesaje w'igisekuru cya karindwi kuko hanyuma yaho bigomba gusohorera muri mesaje wa karindwi w'igihe kinini dispensation marayika wa dispensation y'ubwami kugira ngo abashe gushyiraho ibintu byose bifitanye isano na dispensation y'ubwami kandi igitabo gihesha uburenganzira kuri byose icyo bisobanuye nuko Kristo afata igitabo gihesha uburenganzira mu ijuru akakimanukana ku isi akagiha umuntu uwo muntu uzagihabwa azaba bizabe bifite akamaro gakomeye ndetse hamwe nawe n'ishyanga riba ari kumwe naryo icyo gitabo gifite akamaro kuri uwo mugabo n'abantu bari kumwe nawe
Adamu yari agitakaje yatakaje icyo gitabo atakaza ubugingo bw'iteka ariko umugabo umwe azagihabwa ha kwisi kugira ngo hamwe nawe abazaba bari kumwe nawe basubizwe mu bugingo bw'iteka nabo bazacyakira bazakira ijambo azababwira azabaha bazaryemera icyo ni igitabo gihesha uburenganzira kizabasubiza mu bugingo bw'iteka ariko ibyo ni ingirakamaro cyane ubwo bwiru bwa kimana noneho murabona ko muri buri marayika message Kristo yamwigaragarizagamo akamwigaragarizamo akagaragaza icyo azaba arimo akora muri kino gihe cy'iherezo nuko rero mu ntumwa za Yesu Kristo no muri buri ba marayika message hari harimo hagaragazwa ndetse ibyo Kristo azaba arimo akora muri kino gihe cy'iherezo Gitabo cya 14 uburyo bwo kumenya nibitandutse tujye kuri papuro rwa 302 igitabo cyari ingenzi cyane ni ijambo ry'Imana mwitonde cyane ijambo ry'Imana rihishuwe rigomba kuzanwa n'umuhanuzi kuko ku muhanuzi gusa niho ijambo ry'Imana rituruka ijambo ry'Imana riza kuri bande ku ijambo umuhanuzi w'Imana uwo abafite ngo ahishure ijambo rye Si el cristianismo está esperando. Niba bari mu yobakamana ry'abakristo bategereje recibir la fe. Guhabwa kwizera kubazamura ariko kuvuga cyane kukuza kwa kabiri kwa Kristo. Niba bategereje uguhishurirwa. Kuri mu guhinda kurindwi kw'inkuba. Ariko uguhinda kw'inkuba guhishura ikimenyetso cya karindwi. Rero Imana igomba kohereza umuhanuzi umugabo ufite conscience ziri hamwe kandi kugira ngo aronke guhishurwa guturutse ku Mana ndetse abashe kubona uguhishurwa kw'iki gihe cy'iherezo aduha ubumenyi bw'ibintu byose uko bigomba kubaho muri iki gihe cy'iherezo kuko ibintu byose bigomba kubaho byarahanuwe ariko ntibirahishurwa mu ruhame kuko birahishe ubwo buhanuzi burahishwe ariko ubwo buhanuzi bwose bugomba guhishurwa n'umwuka wera arimo akora mu mubiri wa kimuntu biciye mu mugabo mu muhanuzi kandi icyo ari cyo cyatumye Yesu Kristo avuga ati jewe Yesu ntumye marayika wanjye kubaha ubuhamya kubahamiriza ibyo bintu byose ku matorero nuko rero umwuka w'umuhanuzi wakomeje guhishurira Yohana ibintu byose ugomba kuza wigaragaza mu mubiri wa kimuntu kugira ngo abwire itorero ry'umwami Yesu Kristo ubwo bwira ubwo setanze mu ngero abuha Yohana intumwa kugira ngo abuhe ubwo bwira butangiye kwitorero nuko rero guhishurwa Yesu Kristo ugufite ni marayika w'umwami Yesu Kristo ari we Rev. William Branham avuga ko n'umuhanuzi kandi mu gitabo cy'ibimenyetso cy'ibihe birindwi by'itorero ku rupapuro rwa 15 mu gitabo kitavuguruwe aravuga ngo ni umwuka w'umuhanuzi nuko rero ni umubiri umeze nk'uwa bamarayika ariko umuhanuzi kuko Imana ni Imana igenga imyuka y'abahanuzi kandi Imana itegeka imyuka y'abahanuzi umwami Imana itegeka imyuka y'abahanuzi yatumye marayika we kugira ngo yereke abagaragu be ibintu uko bigomba kubaho bikurikirana vuba bidatinze nuko rero isezerano ku itorero rya Yesu Kristo Kristo azatuma marayika we kugira ngo agaragaze ku itorero rye ibintu byose bigomba kubaho vuba nuko bityo abumbura ikimenyetso cya karindwi ahishure ubwiru bw'ibyo guhinda kw'inkuba kwavuze murumva uguhinda kurindwi kw'inkuba zo mu byashyu gice cya 10 iyo ni ijwi ry'intare yo mu muryango wa Yuda yamariko ukomeye umanutse avuye mu ijuru nk'uko intare yivuga kandi uguhinda kw'inkuba kumvikanisha amajwi yako iyo ni ijwi rya Mariko uje afite igitabo cy'ibimenyetso birindwi kibumbutse nuko akagiha uwo mugabo kakurya yagihaye intumwa Yohana mu kukimuha icyo gihe arimo ashushanya agereranywa igihe Kristo azarangiza umurimo wo kwingingira mu ijuru agahaguruka ku ntebe y'ubwami ya Data agafata igitabo kimuhesha uburenganzira akakibumburira mu ijuru nuko akakizana ku isi nuko akagiha umugabo umwe kugira ngo akirye icyo ni igitabo gihesha uburenganzira
nuko rero igitabo gihesha uburenganzira ku isi kizagaruka ku isi kugira ngo abana b'Imana basubizwe mu bugingo bw'iteka bari mu mubiri kugira ngo habashe kubaho umuzuko bapfuye bizeye Kristo no guhindurwa kwacu twe abariho turi bazima igitabo gihesha uburenganzira kitabonetse ngo gikurwe mu kuboko kw'Imana mu ijuru na Kristo umwana w'intama w'Imana ariwe intare y'umuryango wa Yuda ubwe ngo akibumburire mu ijuru kandi akizane ku isi mu bizashuka igice cya cumi noneho akagiha umugabo umwe ibyo bitabaye ntabwo umuzuko w'abapfuye bizeye Kristo wabaho nta nubwo habaho uguhindurwa kwacu twebwe abariho turi bazima noneho murumva ko igihe Kristo yagihaye Yohana washushanyaga itorero akanashushanya ba mesaje bose azatuma mu itorero umwami Yesu Kristo noneho itorero ry'umwami Yesu Kristo ryo ku munsi wa nyuma ndetse anashushanya na mesaje yo ku munsi wa nyuma igihe yahawe igitabo Kristo mareke ukomeye arambuye ati akiruga ifata ukirye kizakururira mu kanwa kizakuryohera mu kanwa ariko kigusharirira mu nda nuko ibyashije 19 Yohana aragifata arakirya nibwo bwa mbere mu mateka y'ibiremwa abantu ubwo umuntu yari icyo gitabo kandi hahanuwe ko umuntu azagifata akakirya azagihabwa giturutse kuri Yesu Kristo marayika ukomeye w'Imana utavuye mu ijuru ariwe uzakizana kibumbutse mu byahishuwe igice cya 10 nuko nyuma amaze kukirya icyo gitabo kizamusharirira mu nda ariko mu kanwa kizaba kiryoshye nk'ubuki ni ukuvuga ngo kuvuga kubivuga biraryoha kabone n'ubwo bisharira kuko ahaboneka gutotezwa bakamunegura n'ibindi byinshi kubera ibyo yariye ndetse nyuma akabivuga ariko yarabwiye ati birakwiriye ko wongera kandi ugahanurira abantu benshi n'ibihugu byinshi n'indimi nyinshi n'abami benshi bizashyiwe 11 ni ukuvuga ngo ni ubutumwa bwa gihanuzi bwo ku munsi wa nyuma bw'ibintu byose bigomba kubaho vuba ku isi bazaba bafite abantu bazaba bari ku isi ku munsi wa nyuma barimo babirya abagize itorero ry'ibanga rya Kristo umwuka wera azaba ari ku isi arimo abahishurira ibintu bigomba kubaho vuba bidatinze kandi uko kuzaba ari ukugaragazwa kwa Kristo muri uwo neza nk'uko byabaye mu ntumwa za Yesu ndetse no muri ba mesaje batandukanye b'itorero yari umwuka wa Kristo wigaragariza muri bo abazanira ubutumwa azanira ba mesaje ndetse hanyuma akanabwira n'abandi bantu bose ubwo ni bwo buryo Imana yakoresheje kandi Imana ntabwo ihindura inzira zayo imikorere yayo nk'uko yakoze mu gihe cyatambutse ni nako izabira imikorere no muri iki gihe cy'iherezo nuko rero uyu mesaje w'Imana wo ku munsi wa nyuma niwe uzarya igitabo azaba arimo ahanurira abantu benshi indimi n'imiryango we azaba afite igitabo kimuhesha uburenganzira azaba gifite imbere muri we azaba yakiriye buzaba ari ubwa mbere ubwo icyo gitabo gihesha uburenganzira kuri byose kizaba cyahawe umuntu ngo akirye Adamu yaragihawe ariko ntiyakirye Kristo nawe yagihaye mu ijuru ntiyakirya noneho gihawe umugabo umwe ngo we akirye ibyo byose ni ukugira ngo ibintu byose bisubizwe mu bugingo bw'iteka kugira ngo abizera Kristo bose basubizwe mu bugingo bw'iteka bari mu mubiri ufatika w'iteka utapfa wahawe ubwiza ese n'ibitanditswe ndetse tuzabimenya dute biciye muri Kristo mu mwuka wera atuvugisha biciye muri marayika we mesaje ariwe Yesu Kristo yavuze ngo jewe Yesu ntumye marayika wanjye kugira ngo mbahe ubuhamya mbwiye ibintu byose ku matorero yose ibyahishuwe 22:16 ndetse ibyahishuwe 22:16 nuko aravuga ngo mwami Imana itegeka imyuka y'abahanuzi yatumye marayika we
kugira ngo yereka abagaragu b'ibintu bigomba kuba vuba bidatinze kugira ngo ibyo bintu bimenyekanishe nuko rero ibintu bizaba birimo bibaho muri iki gihe cy'iherezo mbere y'uko haba intambara ya gatatu y'isi ndetse n'ibizaba imbere mu gihe cy'intambara ya gatatu y'isi abantu bazaba barimo babibwirwa biciwe mu mwuka wera ariko binyuriye muri marayika wa Yesu Kristo uzaba urimo ubigaragariza mu mubiri w'umuntu hagati mu itorero ry'umwami Yesu Kristo aduha guhishurirwa rw'ibintu byose uko bigomba kubaho bikurikirana vuba bidatinze ariko uyu marayika n'umugabo n'umwizera Kristo ariko muri we hazaba harimo umwuka wera arimo atuvugisha twigisha ibi bintu byose bigomba kubaho vuba ubu nibwo buryo tuzamenya ndetse n'ibitanditswe ariko byabwiwe umuhanuzi Daniyeli ndetse binabwirwa na Yohana intumwa ko guhinda kurindwi kw'inkuba zoherejwe na Kristo marayika ukomeye wamanutse avuye mu ijuru mu bizashyirwa igice cya cumi afite igitabo kibumbutse mu kuboko kwe Kristo ntabwo avuze ko ntabwo avuze ibiri muri icyo gitabo mu bizashyirwa igice cya cumi ariko amuhaye icyo gitabo kugira ngo akirye uwo mugabo kugira ngo noneho uwo mugabo hanyuma avuge konteni iri muri icyo gitabo ibikubiye muri icyo gitabo kugira ngo bityo atange ubumenyi amenyeshe ndetse n'ibitanditse ariko bizasezeranijwe ko ubwo bwiru buzamenyekana bw'Imana ubwiru bw'ubumana buzarangira iki ni igihe cy'ingirakamaro cyane kuruta ibindi bihe byose byabayeho kuko tuzaba turimo dusobanukirwa uburyo ki tuzamenya ndetse n'ibitanditse kuko ndetse n'ibitanditse bya bindi Daniyeli yabujijwe kwandika cyangwa se abuzwa no kubivuga no kubyigisha ndetse n'intumwa Yohana nawe yabujijwe kwandika ibyo guhinda kw'inkuba kwavuze ibyo byose bizaba birimo bivugwa na Kristo mu mwuka wera biciye muri marayika we mesaje abwira itorero rye ndetse mu yandi magambo aza tuzaba turimo tunamenya ndetse n'ibitaranditswe na bya bindi bitanditswe igihe uguhinda kurindwi kw'inkuba kwavuganisha amajwi yayo Yohana ntiyabyandika kuko guhinda kurindwi kw'inkuba kuvuze ibyo kwavuze ni uguhishurirwa kubwiru bw'ikimenyetso cya karindwi guhishurirwa ukuza kwa kabiri kwa Kristo nuko rero hariho impamvu Imana itigeze yemera ko Yohana abyandika ibyo guhinda kw'inkuba kwavuze kugira ngo Shitani itabimenya itamenye ubwiru bwo kuza kwa kabiri kwa Kristo itazigana icyo kintu gikomeye cyane kizaba noneho ngo izashuke abantu sekibi Shitani nuko rero ubwiru bw'ikimenyetso cya karindwi ubwiru bwo kuza kwa kabiri kwa Kristo gusa Kristo azabihishura biciye muri marayika we mesaje abihishurira intore z'Imana mu itorero rya Yesu Kristo muri izo nyigisho z'imvura y'itumba aribwo ubutumwa buvuga cyane ku kuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intare y'umuryango wa Yuda nk'umwami w'abami n'umutware utwara abatware mu murimo wo kwisubiza ibye Kristo nahaguruka ku ntebe y'ubwami ya Data nuko agafata igitabo gihesha uburenganzira akakibumburira mu ijuru nyuma azakizana ku isi kuko icyo gitorero rizaba ryamaze kugera ku mubashyitse noneho hazabaho gahunda yo kwingingira abantu izaba yarangiye gahunda yo kuvuganira abantu amaraso ntabwo azaba akiri ku ntebe y'ihongerero mu ijuru noneho rero igihe cy'ubuntu kizaba cyarangiye Kristo ahera ko ahinduka intare y'umuryango wa Yuda aba umwami w'abami n'umutware utwara abatware mu murimo wo kwisubiza ibye nuko rero
azakayisubiza abantu bose yacunguje amaraso ye ibyo yacunguje amaraso ye byose nuko azasohoza gahunda ye yose nuko rero azaha ikuzo azahindura intore ze abazima azabahindura tuzahabwa umubiri wahawe ubwiza nk'umubiri Yesu Kristo yahawe ubwiza n'abazutse n'ababazazuka ari umubiri yahawe ubwiza bazabana natwe bazavugana natwe bazasangira natwe ibiryo kuko mu mubiri wahawe ubwiza umuntu ashobora kurya ni mwene uwo mubiri w'ingenzi cyane nuko rero uwo mubiri umuntu ashobora kugenda ukajya mu birere byose ahabaho hose noneho igihe Kristo azakora mu muzuro mu gukurura kwa gatatu icyo ni cyo gihe Kristo azava ku ntebe y'ihongerero nuko noneho Kristo azahera ko azure azahera ko azure bose abapfuye bizeye Kristo natwe abariho azaduhindura mu murimo wo kwisubiza ibyo no kuvuga ngo rero ibyo byagenewe mu gihembwe cha dispensation y'ubwami irimo ihishurwa uko niko rero nka kwa kundi guhindurwa kw'imbere guhindurwa ko mu mwuka kw'ibiremwa abantu kwatangiye ku munsi wa Pentecoste mu gihe cha dispensation y'ubuntu nibwo byatangiye noneho kugira ngo habeho guhindurwa k'umubiri bizaba mu gihe cy'itangizwa cy'igihe cy'ubwami nibwo bizatangira rero muri iki gihe mu kugaragaza uko kwa Kristo mu itorero rye Kristo icyo gihe azaba yamaze kujya kure y'intebe yo kwingingiraho azaba yashoje itorero rye yujuje umubare wagize itorero rye noneho muri iki gihe murumva ko namwe turabona hazabaho ukubwirizwa hazabaho no guhamagara abantu bazi kwihana abantu benshi bazakira Yesu Kristo nuko bityo bitegure kugira ngo bace banyure mu kaga gakomeye ntambara gatatu y'isi kuko gukurura kwa gatatu kwagenewe abari b'abanyabwenge n'abari b'abapfapfa ndetse n'abantu bose bo ku isi nuko rero isi yose izabona uko kwigaragaza kw'Imana mu mwuzuro abaheburayo baterejeje bavuge ngo uyu niwe twe twari dutegereje gukurura kwa gatatu kwitorera umugeni wa Kristo tuzatuma habaho umuzuko bapfuye bizeye Kristo no guhindurwa kwacu twe abariho ndetse hamwe n'ibyo hazaza bibaye noneho hazabaho imigisha yose ku itorero ry'umwami Yesu Kristo kuba hari b'abanyabwenge nuko hanyuma kandi hazakurikiraho n'umugabane wagenewe abari b'abapfapfa batagira amavuta mu matabaza yabo nuko nyuma yaho hazakurikiraho igihembwe cy'abantu bo ku isi bose atari kugira ngo bakizwe ahubwo bakatirwe bacirweho urubanza mu yandi magambo bazamenyeshwa ibihano bigiye kugwirira ibiremwa abantu munsi y'ubukozi bw'uzaba wariye igitabo gihesha uburenganzira kugira ngo hanurire amahanga n'indimi n'imiryango n'abami turabibona mu bizahisho 11 aho ngaho batangiye guhanura barimo bamenyekanisha ibintu byose bigomba kubaho uko bikurikirana uwo gusawa azaba ari mikoro ya Kristo rero biciye muri uwo mesaje nibwo itorero rya Yesu Kristo umugeni n'abari b'abapfapfa ndetse n'isi yose n'abaheburayo nibwo muri we ni muri we abantu bazamenyera ibintu bigiye kubaho kuko azaba arimo ahanurira abantu benshi ibihugu byinshi indimi nyinshi n'abami benshi
ubwo nibwo buryo bumwe rukumbi abantu bose bazaba barimo bamenya ibintu bizaba birimo bibaha kuri iyi si kandi ubwo nibwo buryo bumwe rukumbi abantu bazaba bahawe bwo gucika ibihano biturutse ku mana mu rugero runaka ni ukuvuga ngo ku rugero abantu niba bihishuwe imana ku rugero ikavuga ngo hagiye kubaho umutingito mu gihugu runaka no mu mujyi runaka rero abantu bose bazumva ijwi rya Kristo kuko bazabimenyeshwa muri transmission mu gikoresha Imana izaba ifite ku isi noneho abantu bazaba batuye muri icyo gihugu bazahunga aho hantu noneho bahunge uko kurimbuka bacike icyo cyago n'imiryango yabo Imana ntiyakohereza ibihano mbere itabanjije kuburira ngibaburire uko niko rero imbabazi z'Imana niko zimeze ku biremwa abantu rero Kristo yohereje marayika we kugira ngo atange ubumenyi bw'ibintu byose bigomba kuba vuba bidatinze uko nukugaragazwa kw'ibambe ry'Imana imbabazi z'Imana zigaragazwa biciye muri Yesu Kristo nuko rero twarimo twumva tunareba uburyo ki tuzamenya ndetse n'ibitanditswe nuko abantu mu kumenya ibintu byose ibyo bigomba kubaho bazaba bazi byose bazaba babizi noneho bashobora gushaka Imana ndetse mu gihe Kristo azaba yahagurutse ku ntebe ya Data ntiyazaba hakiriho umurimo wo kwingingira mu ijuru ndetse bazabasha kwemera ijambo kugira ngo bapfe mu kaga gakomeye kuko iryo jambo bazaba baryizeye n'umutima wabo wose kabone n'ubwo Antikristo mu kaga gakomeye azica abantu bose batumvikana nawe ndetse Antikristo azica abaheburayo 144 Antikristo azica abari b'abapfapfa badafite amavuta mu matabaza yabo ariko abanyabwenge bazasobanukirwa babitahure Daniyeli 12:10 bashira amavuta mu matabaza yabo mu yandi magambo bo bazaba baravutse ubwa kabiri mu mazina mu mwuka bo bazaba bari mu bwami bwa Kristo noneho muri icyo gihe cyo gukandwa cyose tuzahindurwa abapfuye bizeye Kristo bazazuka bari mu mibiri yahawe ubwiza Kristo yavuze ku bijyanye n'umunsi n'isaha ko ntawe ubizi ati habe n'abamarayika bari mu ijuru ndetse kabone n'umwana keretse gusa Data wenyine Matayo 24:36 Mariko 13:32 ariko yatanze ibimenyetso bizaba birimo biba mu gihe ubwo umwana w'umuntu ukuza kwe kuzaba gusohora mu gihe cyagenewe ukuza k'umwana w'umuntu ibyo bimenyetso bigomba kuba birimo bisohora Kristo yabivuze muri Luka 21:28 mwe nimubona ibyo bintu bitangiye kubaho mubonye bitangiye kubaho mukabona ibyo bintu bitangiye kubaho mwebwe muzubura imitwe yanyu ku ijuru kuko gucungurwa kwanyu kwegereje ni ukuvuga ngo guhindurwa kw'imibiri yanyu abaza bari bazima ndetse n'abapfuye bizeye Kristo ukuzuka kwabo bari mu mibiri yahawe ubwiza ni gute twamenya n'ibitanditswe ndetse njyewe Yesu utumye marayika wanjye kubaha ubuhamya bw'ibyo bintu byose ku matorero yose 22:16 byahishuwe Yohana ndetse byahishuwe Yohana 22:6 arambwira ati
ayo magambo nayo kwizerwa kandi nayo kuri y me dijo estas palabras son fieles y verdaderas. Arambwira ati aya magambo nayo kwizerwa kandi nayo kuri umwami Imana itegeka imyuka y'abahanuzi yatumye marika wayo kwerekana wagaragwa ibintu bigomba kubaho vuba. Ubu nibwo buryo intore z'Imana zizaba zirimo zimenyamo ndetse n'ibitanditswe kuko bafite isezerano ko bizahishurwa muri iki gihe cy'iherezo. Kristo nava mu ntebe y'ubwami ya Data agafata igitabo kimuhesha uburenganzira akakibumburira mu ijuru akakimanura ku isi akagiha umugabo ngo akirye. Kuva muri uwo mwanya ugakomeza ntabwo hazabaho imbibi ku bintu Kristo azaba arimo akora ahishura mu mwuka wera ariko abikishije muri marayika we mesaje. Mu gihe ibyo bitaraba, Kristo atwemerera kumenya ibyo tugomba kuba turimo tumenya kugeza ubu. Nk'uko Kristo yavuze, yabwirizaga ubutumwa bwiza bw'ubwami, ariko mu migani akanavuga n'ibintu byagenewe ubutumwa bw'umuntu, mu migani agaca imigani akavuga amagambo y'ubwira ubwami bw'Imana. Ariko abigishwa be akababwira mu buryo busesuye bo. Uko ni ku mwuka wera mu gihe cyacu, kuva ku munsi wa Pentecoste, umwuka wera yakomeje kubwiriza ubutumwa bwiza bw'ubuntu biciye mu ntumwa ze zitandukanye n'intumwa za Yesu Kristo n'abamarayika batandukanye ba mesaje ndetse n'aba mesaje batandukanye b'Imana. Noneho muri iki gihe cy'iherezo azaba arimo atubwira mu butumwa bwiza bw'ubwami. Noneho azaba arimo atubwira ubutumwa bwiza bw'ubuntu ndetse anaduha n'ubumenyi bw'ubutumwa bwiza bw'ubwami nabwo. Ariko hanyuma Kristo namara kuva mu ntebe y'ubwami ya Data, bizahita bihishurwa noneho mu buryo busesuye. Noneho rero nimukataze imbere, dukorere umukundwa wacu Yesu Kristo n'umutima wanyu wose, kandi mwakire mwemere ijambo rya Kristo. Twabonye uburyo bwo ki twamenyamo ndetse n'ibitanditswe, kandi hariho umwe gusa umwuka wera niwe ushobora kuduha ubumenyi biciye muri marayika wa Yesu Kristo. Gusa biciye muri marayika wa Yesu Kristo nibwo Kristo umwuka wera azaba arimo aduha ubumenyi bw'ibintu byose uko bigomba kubaho vuba bidatinze, ndetse kandi n'ibyo bintu byose n'ibitanditse ndetse kuko Danieli na Yohana intumwa babujijwe kubyandika, ariko bizahishurwa muri iki gihe cy'iherezo. Wowumbajije ngo ni ryari washaka, ni ikihe gihe washaka ko Kristo yakuzuza umubare w'abagize intore ze mu itorezo? Icyampa bikaba ejo mu gitondo, icyampa bikazaba mu giterane cy'ejo, bizahera ejo kandi bihera ubwo bikomeza umunsi ukurikiraho. Icyo ni cyo cyifuzo cyanjye. Nakwifuza ko byaba ari ku cumweru, mu cumweru kuki? Kuko Kristo amaze kuva ku ntebe y'ubwami ya Data mu ijuru agafata igitabo kimuhesha uburenganzira mu ijuru, azagiha igikoresho cy'imesaje azaba afite ku isi, azakirya. Noneho azatangiraho igihembwe gishyashya. Ubwo mu buryo bwo muzura azahita atangira gukurura kwa gatatu. Nuko rero icyifuzo cyanjye buri gihe icyampa bikazaba mu giterane tuba dufite mu cyumweru, Kristo yuzuze umubare w'abagize intore ze, ahamagare intore ya nyuma muri icyo gihe. Mu gihe ibyo bitaraba, tugomba gukomeza kujyana ubutumwa bwiza bwa Kristo, kuko ntabwo tuzi abakibura kugira ngo baze kwakira Yesu Kristo. Nuko rero tuzakomeza kuvuga ubutumwa bwiza mu bihugu byose, mu mahanga yose, mu mijyi yose, mu bantu bose, kugeza ubwo Kristo azageza ubutumwa bwe ku mutima wa buri muntu wese wanditswe mu ijuru mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama amuhamagare. Nuko umuntu yakire Kristo nk'umucunguzi we umwe rukumbi kandi umuhagije. Iyo niyo ntego yo kubwirizwa k'ubutumwa bwiza bwa Kristo. Ubutumwa bwiza bw'ubuntu nubwira ngo abantu bakire agakiza k'ubugingo bwabo, bakire ubugingo bw'iteka.